banza uhobere Veneranda umve ukuntu ugobera umubyeyi bimera bana b'umugisha cyane kuraje ukuntu ugobera umubyeyi bimera munganye nkarambwira ati bariyeri nayiciyeho kuharokoka twari tutarayigeraho kuharokoka nahijuru honyine ndamubwira ati dukwepe arambwira ati sura kwepera aho ureba abasirikare bari kutureba ndamubwira ati tugende ngiye uko ndi bubigenza ndakuza naragiye mbereka ikarita yanjye y'ishuri umusirikare umwe yari umuswa ahita ambwira ngo izi ni zarangamuntu nshyashya se bavuze zizasohoka mpita nikiriza nti yego gusaba ngo komeze nteye intambwe ngeze imbere yari umusirikare winjije cyane nteye intambwe nigiye imbere undi musirikare ahita abanga uriya muntu kumurekuye ngo none se kwanyeretse irangamuntu waragira ngo bigende gute ariko ubwo nahise mbwira munganye nkandi tugende wa musirikare wa mbere amubajije ngo weze kugiye bitamugana se ubu ngubu urimo kubona niba afite imyaka 19 ureba naravutse mu kwezi kwa mbere urimo kumva uyu mwana unkurikira ndushe imyaka 3 afite irangamuntu gutyo kandi n'umujinya mwije ahita avuga ngo nimugende wa musirikare mukuru wari uri haruguru ahita avuga ngo nimugaruke sha turagaruka atujyana kuri wa musirikare ngo abangaba ko wari ubarekuye wanyeretse irangamuntu numva birahagije ngo uyu nguyu se yakwamurekwera ngo yanafate iyo irangamuntu yawe ntazi aho wayibonye wowe ahita bavuga ngo se kwambwiye ko ari murumuna ahita mbwira kuri igicucu zaba igicucu kugeza ryari ahita mbwira ni ko muko ikarana arangije aramureba arongera arahindukira arareba azunguza umutwe arambwira ati areba ku ikarita y'ishuri ngo Veneranda ni ko witwa ninde ngo njyewe ndakurekuye agenda ariko ntuzongere gukora ikosa ryo kuvuga ko uyu nguyu umuve ndimo ndamubwira nti murakoze turagenda munganye nka tubwa hambere turahareba hari bariyeri nyinshi cyane avaho ngaho inyabuko niho yari yaciye tugiye kugera ahandi hantu sabe wambwiye ngo urizera ndakubwiza ukuri kwizera birarema bitanga ubuzima twagiye kugera kuri bariyeri munganye nka arambwira ngo nsezera ati nsezeraho igihe cyacu cyo kubaho cyanjye cyarangiye ndavuga se kandi bigenze bite ati iriya bariyeri nayisanzeho imirambo ndi kuza ati ndakubwiza ukuri ntabwo kubaho kwanjye ari uko ndamubwira nti rero ngwino twicare muri rino shyamba tuhavugire rozari yereke ishapure y'impuhwe z'imana afite hano amaraso yamwumiyeho umutwe urangaye gutya ninkubwira ngo umutwe wari wasamye ute naramubonye ndarira bari bamukubise inyundo y'imisumari umutwe uratana ariko byabaye kare amaraso yumye yiyakiriye hanze nawe yanyeretswe uwo munsi urumva speciose yampamagaye ati nkuzaniye wa mwana wawe umwana ahise abona yuko wamuhamagaye nuri ya nyine ni Veneranda anubwo yarazi uko nitwa birangije bigeze mu masaha 11 mubyara wa ba speciose noneho yaje kubasura we utuye Remera Forongo nyabyo w'umupapa witonda twa Bizimana yabaye agifungura urugi rw'irembo twese twicaye mu nzu iri gutya we yaje nka gutya ababonye Joseph agira ati turi kumwe n'ababyara banjye b'interahamwe na mama arahari Bizimana namubonaga gutyo sinari nzi ngo atuye hehe nge sinari narigeze musura agira ati arangije bati mana yanjye we umwana wa Katarayi haracyari ku isi urugamba naho rwatangiye sabe cyusuzo uyu nguyu ureba yahise afata gutyo aranyurira afata amaguru ayambumbiraho arandeba gutya gusaba igiti yesi rengo suze kandi mwifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uratandukanye ku isi mu bihugu murimo bitandukanye mumeze neza abatameze neza mwihangane abari mu bihe bibi abari mu bihe bigoye cyangwa se abari mu bintu bitsikamiye hari igihe uri mu gihe wumva ubuzima bwawe butsikamiye hari ibitagenda hari ibitaryoshye ku buzima bwawe ndagukomeza nkwihanganisha by'umwihariko mu Rwanda uhereye itariki 7 Mata nyuma yaho haba iminsi 100 yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda 94 mu Rwanda nicyo gihe twinjiyemo ni igihe gikomeye cyane ni igihe kigoye cyane by'umwihariko ku barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi
buri wese ndamukomeza ubyagizeho ingaruka gihura n'ingaruka by'umwihariko ingaruka ntabwo zashize ni ibihe bigoye cyane ariko dukwiye gufatanamo urunana tugakomezanya by'umwihariko kuri uyu munsi nagiye ahantu bita Nturo hafi y'ijuru rya Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda nasuye umubyeyi witwa Veneranda umubyeyi mwiza cyane w'imfura ndashaka ko bamubereka neza byihariye rwose abavuga amasengesho abizera mana mumusabire ku mana kugira umuhamagaro arimo yatangiye mu gihe gito gishize mu gihe kirekire gishize azawukomeze ntazacogore ku ruhande rwe hari umugabo witwa Joseph afite izina ry'Ikinyarwanda rikomeye cyane araza kuri babwira Joseph we tumaze imyaka ibiri tuganiriye nawe yarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 uwamurokoye Veneranda yavuze icyo gihe kera tuganira n'uyu nguyu bicaranye Veneranda rwose reka ngiye nguha amashyi ibintu wakoze ntago bisanzwe Veneranda niwe niwe warokoye Joseph niwe wamureze nyuma yuko umuryango wa Joseph bawumariye ku icumu icyo gihe aho ngaho remera y'abaforonga nk'uko yabibwiye ababyibuka mu myaka ibiri ishize nibwo yaduhaye ubuhamya rwari urugendo rutoroshye na gatoya ariko naramubwiye Joseph twazagiye gusura Veneranda byasabye igihe kirekire kugira ngo tuzamusure nyuma yaho habayemo Covid uyu ninde ade uraho amakuru yawe biragenda hari iki se hano mu rugo yaba dutetse ibintu turaje tubikubite rero nta mikino umeze neza se reka none umuduhe karibu mu rugo ni karibu nta kibazo bakubwiye ko ikintu hadakinze abwo akinze Joseph nawe afite umuryango Nyagasani yamuhaye umuryango nyuma y'uko arokotse Jenoside ni muri rwa rugendo rwo kwiyubaka twibuke yego ariko tuniyubaka Joseph ikaze ku Isimbi TV murakoze cyane Sabe Veneranda ikaze ku Isimbi TV mu rugo rwawe twagusuye wowe n'abavandimwe mubana muri uru rugo yego turabashimye cyane umeze neza ariko yego umeze neza n'umuryango wanjye umeze neza yego nk'umukristo reka dutangire isengesho kugira ngo ibyo turi buvugire hano bize kuba iby'umumaro yego nyagasani aze kuvanamo ibishobora kuba byadutega kuko bibaho ijambo ririca ijambo rirakiza ijambo rikora byinshi byiza ariko hari n'ibibi hari igihe satani ashobora kukwitambika bikagenda nabi reka twiragize imana yego kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina ngwino Roho Mutagatifu sanganya imitima y'abakwemera bagukunde wohereze Roho wawe byose bibe bishya n'isi zaboneye guhinduka dusabe Mana wamenyesheje abakwemera Roho Mutagatifu turagusaba kubwirizwa nawe gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amina turagushimiye Nyagasani Yesu kuko uri urukundo turagushimiye kuri umunyempuhwe kandi ukaba umunyebambe warinze ubuzima bwacu mu ngabire y'ubuzima waduhaye turagushimye ukomeje kuturindira muri iyi si isi y'ibibazo isi y'imiborogo ariko isi inatanga icyizere cy'uko uhari nk'Imana ihoza tugushimiye rero abashyitsi batuzaniye n'abanyamakuru bagera kuri benshi bahumuriza benshi batanga icyizere kuri benshi ko uhari nk'Imana ngushimira Sabe n'umuvandimwe we turakwinginze ngo baduhere umugisha uguturukaho ubutumwa bakora ntabwo bworoshye kubera ko isi ya none isenywa n'itangazamakuru ariko kandi itangazamakuru rishobora no gutanga ubuzima kandi bukagera kuri benshi tumusabiye imbaraga rero kugira ngo na televiziyo akorera ibe televiziyo itanga ubuzima mu bantu n'icyizere ngushimiye umuhungu wanjye wampaye mu gitangaza gikomeye ruca mu mihigo Joseph warokoreye ahakomeye mu tuganza twanjye dutoya
mu myaka 28 irangiye akaba ari umugabo mu gihe yarafite imyaka 8 n'ukuri ndamugushimira ku ngabire y'ubuzima wamuhaye kandi nkinginga ngo umuhe gukomera kandi ukomeze nabo basangiye kubura ababo mu gihe kitoroheye umunyarwanda tugiye kwinjiramo himbaraga buri munyarwanda wese abafite imuhwe ubakomeze ubarinde gucogora kandi ubabe hafi mu gihe nk'iki ngiki urinde igihugu cyacu ingengabitekerezo ya genocide abanyarwanda ukomeze kubaha kunga ubumwe kandi uduhere abayobozi b'igihugu cyacu gukomeza gukunda abo bayobora ubahe ingabire zawe kugira ngo bakomeze kureberera umunyarwanda no guhoza urira ngutuye kandi umuryango wampaye giswe n'abarwayi bafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe abana bibarutse urinde buri wese ibikomere ubifite ubyomore kandi uhe buri wese kubona yuko Imana imubereye hose kandi ukamubera byose tubigusabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen kwisina ikimana data na mwana na Roho Mutagatifu amen arakoze cyane Veneranda arabivuze mu isengesho nyagasani yarokoye Joseph binyuze mu tuganza duto twa Veneranda icyo gihe nawe yari mutoya ntabwo yari umukobwa mukuru cyane yari muto ariko agira ubwo butwari agira uwo mutima wo kurukora Joseph Joseph nawe wari muto bivuze ngo yari barurungano yamurushaga nk'imyaka agira nk'icumi cumi n'umwe urumva ni nkaho barurungano ariko agira uwo mutima wo kumukura mu nzara z'abashakaga kumwambura ubuzima na nyuma yaho amuherekeza mu buzima bwo kumurera no kubana nawe kugeza ubwo nyagasani yaje kongera kumuhuza n'umwe mu basigaye mu muryango we yasigaranye na oncle paternel umwe abandi barashize yabivuze mu buhamya bwe hasi ndaza kongera mbahe link mwibuka uko byagenze uko byamugendekeye Joseph reka ngukomeze urakoze cyane banzo hobere Veneranda umve kuno gobera umubyeyi bimera bana mu mugisha cyane kurashe nasimbako kuno gobera umubyeyi bimera so umubyeyi w'amaraso ariko ni umubyeyi wawe we mwita umubyeyi no muri rugo nasanze amwita umubyeyi nanjye namwita umubyeyi n'abandi azabera umubyeyi n'abakuru kuri bo bazamubera umubyeyi bazamubera amaboko niko navuga arakose cyane Joseph kamera tubwire Veneranda wamuvuga kurusha uko namuvuga ya murakoze cyane mbere ya byose ngiye ndagushimira ko kuva I Kigali kuza ku Kamonyi harimo ibirometero birenga 30 umwanya wanyu Imana ibahe umugisha ikibazo ni imihanda yapfuye naho ubundi nta kibazo ndabashimiye Veneranda rero mu buhamya natanze muri 2020 kwezi kwa kane namuvuzeho cyane ni umubyeyi wanjye kuva mu myaka 28 mumenye mufata nk'umubyeyi wanjye ndumva umwaka ushize wenda gushira nko muri mu bihe bya Noheli umuryango Imana yampaye ni ukuvuga umugore n'abana nabazanye hano baza kumusura haryo mazwi ya Wangaye Jose amashami yashibutse kwa ruca mu mwe n'abana babiri b'abakobwa ya nabazanye hano na madamu n'izindi nshuti zanjye tuza kumusura aha rero ni mu rugo rwe mpaza kenshi ntabwo nshobora kubara inshuro mpaza mu mwaka byangora yego Veneranda rero ni umubyeyi wenda ntabwo yabyaye byo kubyara ariko afite umuryango w'abantu benshi hano nyuma yo kumenya afite umuhamagaro Imana yamushyizemo cyangwa se sinzi ukuntu nabivuga afite umuryango mwinshi abantu benshi cyane mugari bahabonye ku muhangana kugeza n'uyu munsi rero na madamu nawe ni umubyeyi we kuko nagize amahirwe yo kugira ngo na madamu nawe amufate nk'umwana nawe ni tante we nk'uko twese ari tante wacu rero kumuvuga kuri njye ni intwari reka wenda mvuga akantu gato nyuma ya Jenoside amaze tumaze gutandukana mbonye wa monkre wanjye ari nawe wandeze nigeze kubwira onkre wanjye ndamubwira nti
venanda mu katolika ariko venanda rakijijwe gukizwa ofete nari nziko gukizwa ari abantu babarokore abarokore ari bo bakijijwe urumva gukizwa nari ntarasobanukirwa icyarico ariko nkajya mubwiye ni venanda rakijijwe rero ni cyo kintu nakuranye mvuge ni mu bantu bakijijwe babaho mbwiye ngo ningire umuntu ngaragaza wa mbere mubonzi ku isi venanda yaza ku mwanya wa mbere muri make ndumva nubwo buryo ni umubyeyi wanjye mbura ukundi kuntu muvuga kuko afite uruhare runini kuba ngeze aha ngaha kuburiho kuba ndiho afite uruhare runini cyane Imana yamukoreyemo kandi n'uyu munsi iracyamukoreramo kugira ngo abere umubyeyi n'abandi bantu benshi yego ndumva wende irindi zina cyangwa se nabaraza kuvuga Veneranda bakumvise mu buhamya bwa Joseph mu myaka ibiri itambutse nabasobanurira impamvu twatinze kukugeraho buri munyarwanda arabizi umwaka ushize mu buryo bwo kwibuka byari bigoranye kubera ukuntu nanone hari harimo covid ifite imbaraga cyane abantu badahurira hamwe bikorwa byo kwibuka no kuba abantu ingendo zimwe zo mu ntara zinahagaze zinafunze habaye impamvu zitandukanye kuri uyu munsi rero turi iwawe muri urugo Nyagasani yaguhaye aciye mu bantu ni urugo nitubivuga abantu babyumve ni urugo arereramo abandi bantu nabo bagiye bahura n'ibibazo mu buzima busanzwe yabivuze tutangira turaza kugera igihe cyo kubisobanura reka twinjire muri cya gihe ariko abantu babanze banakumenya bamenye undi Veneranda ninde ni muntu ki noneho umutwinjiza muri cya gihe abantu bumve na bwa butwari wagize bwo kurokora umwana wawe kwicaye ibumoso umwana wa umuhungu wawe yego murakoze cyane ngiyewe nitwa ufitwe na ryo Veneranda ufitwe na ryo yego ubwo ni irikira ni izina ry'Imana ni ibyo ari byo byose abanyarwanda bita bakurikije amateka ariko nkurikije ubuzima uko nabubayemo mfitwe n'ijambo ry'Imana iryo rimpagaritse muzi yuko n'isi yaremwe ku bw'ijambo ryayo yego icyo umubyeyi yitiriye ntabwo kindeba we ni ufite nari nari mvuze izina ry'Imana yego nanjye ni iryo yego hanyuma nkaba ntago nabandi umuseribateri kubera ko mfite roho y'ububyeyi kubera Joseph nk'imfura yanjye nibarutse tariki enye z'ukwezi kwa gatanu muri 1994 yego nibwo bwa mbere nagaragaweho muri njyewe nanjye ubwanjye mbyumvamo ko ngiye gutangira inshingano zo kuba umubyeyi aho runakomeye ubu none rero ndi umubyeyi w'abana 15 n'umuryango mugari ugizwe n'abantu batandukanye ariko hanini ni abamama mfite abamama batandatu bagize ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe bakaba bamaze kumbyariraho abana batanu harimo n'abandi bana b'imfubyi batandukanye ariko mfitemo n'abana bo mu muryango wanjye turi buze kubigeraho nyuma yaho ntangiye imbabazi ku byankomerekeje mu mateka nk'uko muri mu kubivuga buriya ubuzima kugira ngo bubeho ni imbabazi yego ubwo rero mu mbabazi zanjye natanze hajemo n'imbuto zo kugera abana bo mu muryango nzana ariko ntabwo ari kubundi cyifuzo cyari kimeze nkurikije uko nakomerekejwe yego muri abo barwayi rero bafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe harimo n'abapapa babiri batabashaga gufata imiti ya karayesi ya ndera hanyuma nkurikije wenda n'ubumenyi bw'umutima ntabwo ari ubwo ubwenge bwigwa mu ishuri mbona yuko mbiyegereje nkajya mbagaburira nimugoroba aho bari bufata imiti ya nijoro bashobora kuyinyemerera kuyinywa ayo mahirwe narayageze rero ariko bo bagataha iwabo yego Veneranda rero uyu munsi ni uwo nguwo ni umubyeyi nkaba mfite abuzukuru mfite abo buzukuru batandatu yego hano hitwa Nturo mu karere ka Kamonyi yego umurenge ni Gacurabwenge yego Joseph umuhindurira ubuzima cyangwa se umuha ubuzima bwa kabiri kuko yari ariho kiriya gihe harabara bahagurukiye kumara ikiremwa muntu cyitwa gatutsi icyo gihe ku isi harabari bahagurukiye kubikora
ndetse bana binogeje ari nabwo Joseph byaje kumubera ibyago asigara wenyine ariko icyo gihe warahagobotse navuga ngo ni nyagasani wakohereje kuko harababibonaga bakabona abantu bari gutemwa bari kwamburwa ubuzima bakigendera cyangwa se nabo bakavuza induru bagahimbaraga abandi bari kubikora ariko wewe ntabwo wari kucyo wabigenje waramurokoye umuhaye ubuzima ubuzima Joseph afitenyeka ko mu bantu abukesha nawe urimo yega ukesha Imana ariko urimo kandi akwiye kubigushimira no mu bintu duhora tuvugana iyo tuvuganye kuri telefone buri gihe izina Veneranda rihoramo niyo duhora itambwira tuyibuka ati Veneranda mu bintu amubwira agira ngo Veneranda niwe jambo donc rigomba kuba ryuzuza interuro ze icyo gihe Joseph wamusanze Joseph wamusanze mu buhe buzima Joseph mwabanye mu buhe buzima murajye mwunganirana kugira ngo yego abantu bumva ukuntu ibyo gihe byari bimeze kuko nanone hano hanze hari abantu bagikomeje gupfa bya Jenoside yego bavuga ko itabaye bavuga ko ari ibintu leta iriho igenda iremera ibimenyetso bitigeze bibaho bafite agenda yabo ntazi ariko gye ndimo ndavuga ibi ngibi bicingiye ku mateka nasomye nange ndi muto ariko buryo iyo umuntu wabibayemo bivuze byumvikana kurusha uko umuntu yabivuga ari iyo ngiyo cyangwa arimo aravuga ibintu atazi yego uko niko kuri nibyo koko Joseph ruca mu mihigo mumenya ntabwo ariko yitwaga yego Joseph yitwaga gute nta nubwo yari wa Katarayiha muri ari amateka uko yabibabwiye mu buhamya yitwaga Cyuzuzo akaba umwana wa Karangwa Claveri na Odeta ntabwo we nabashije kumenya izina rye ariko Karangwa Claveri na Odeta Joseph uyu munsi ntabwo yitwaga Joseph yitwaga Cyuzuzo wa Karangwa Claveri na Odeta ubu bintu byakubwiye yego nange ubwanje kuko ntabwo yabimbwiye duhuye gutya habayeho kumutumaho yego habayeho kohereza intumwa ariko mwijwi gusa ritambuka bo ngarutse nyuma ho gatoya nibyo guhera ku itariki 7 z'ukwezi kwa 4/1994 hatangiye igikorwa kigayitse cyane muri leta yari iriho cyo kwica uwitwa umututsi wese babihamagarira abantu ndetse abantu baranabyitabira bamwe ariko ntabwo ari bose rero ni igikorwa cyambabaje cyane kinkora ku mutima cyane cyane ko Jenoside itangira njyewe nigaga mu ishuri rya secondaire riri Shyorongi byitwa Stella Matutina ni ikigo cy'abihaye Imana akaba ari ahantu hambere nabonye urubyiruko rukiri rutoya rwiza rufite urukundo la majorite y'abampaye urukundo bakaba barabatutsi kazi bahigaga nigarutseho mu gifaransa navuga ngo endinye ke jete ntari mbikwiye abo bana barankundaga cyane yego bakangirira icyizere umwana yajya gutaha akasigira ifunguzo ze za varize akambwira ati Veneranda nzi ko wowe uzinduka iyo uje ku ishuri nuzahagera nshobora kujyana nge nkaruta zaba mfite icyizere kuhari ibyo ni urukundo nakuriyemo muri Stella Matutina yego rero bavuze Jenoside ijambo rya mbere nahise ntekereza neza mvuga ngo za nshuti zanjye icyo gihe mwana nabibonaga mu mashuri mukabona ko uyu mwuka wo wari uhari kuva amashyaka yajyaho njyewe urumva Jenoside yabaye ntangiye umwaka wa 19 ntabwo nari umwana kuko ndi umwe mu bantu bashobora kuba baragiye bagira utuntu tw'ubwenge turenze utwo mu ishuri two kureba kuri birimo kuba narabibonaga yego umwuka narabibonaga ahuganisha urwango rwari rwaratangiye kubibwa yego urwango ntabwo navuga nari mbyiteze njyewe ntabwo Jenoside yantunguye uriya hari ahantu urwango rugera ukavuga uti uko byagenda kose hazaba akantu hanyuma rero Jenoside ikimara kuba natekereje kuri ba bana twiganaga nibuka narambaraye hasi mbwira Imana nti Mana urwibutso rw'urukundo rwanjye icyo gihe wari muri Stella nari muri Stella Matutina nigaga mu mwaka wa 3 itariki 7 mata niho wari uri
Yego, ubwo yubwo icyo giye nari ndi mu biruhuko, ariko nge nari maze kwiga ishyorongi imyaka 3 n'igice kuko ubwo nari ndi mu mwaka wo gusibira. Hari ubwo venera ndakomoka hehe kugira ngo banabyumve. Aha, ngewe nkomoka mu cyahoza ari commune Tumba, segiteri Gisha, serire yitwaga Gikombe. Ikaba rero iherereye yo segiteri niyo serire biherereye hasi mu gishanga. Oya asi mu gishanga yaho Joseph akomoka aho bita Remera Forongo. Remera y'abaforongo. Haciyemo umusozi umwe twa Rusagara. Yego. Ugatakurikiraho iwacu hasi. Nuvuga ngo icyo gihe twege twari mu biruhuko. Genocide itangira twari mu biruhuko. Nukuvuga ngo rero Shyorongi mva aho ntuye ngishyorongi ku ishuri na hano hari hagufi cyane kuko twategeraga aho bita Irurindo hino gato yaho bita kwa Sina Gerard Nyirangarama umuntu abyumva vuba cyane bahita Mukoto ahantu bitwa Mukoto niho nategeraga hejuru na hano nishyuraga amafaranga 100 yitike urumva ntabwo hari kure yego ubwo rero genocide itangiye nahise nyine projecta cyane kuri babana urukundo bankundaga mbona ko banahamagariwe kwicwa kandi mbibona vuba ko ariko biri bugende nge singiye kubyo wabonaga yego mpita mbibona neza yuko zanshuti zanjye zirangiye iyo ntimba nagahinda nagize isengesho navuze muri iryo joro ryo kuri zirindwi batangiye kwica abantu murabizi ko bamwe bishwe indege yari twaye president wa Republika Habyarimana Yuvenal kimara kwicwa buryo abanyakicukiro bahise bicwa kuko harimo umwana w'inshuti yange yitwa Guarurema Solange wishwe ku ikubitiro rero isengesho navuze nabwiye Imana ngo mana ngusabye ikintu kimwe urwibutso rw'urukundo yego niryo jambo navuze kubera ko ngiye gatoya mu mateka ntabwo nge nigeze mpabwa urukundo n'umuryango mvukamo rungana n'urwo nakunzwe n'abana twiganaga muri Stella Matutina navugaga rero ibyonzi kandi mbibona neza ko ngiye gusigana ngenyine yego bo ibyo rero nabivuze kuri zirindwi z'ukwezi kwa kane nongera kwibutsa Imana urwibutso rw'urukundo ubwo ku itariki ya 10 mu masaha 9 aribwo bari batangiye gutwika aho hitwa Remera y'abaforongo aho kujya kwa Joseph yego kuko ni mu gishanga iwacu dutuye imusozi bihabera buryo bubibona inka zirukanka ku gasozi abavayo barimo kukubwira bati barimo barazitema bakatema ibinoni nk'igakomeza mpita mvuga ngo ibyo mbonye iwacu babana b'ikigali babana b'ikibungo babana b'ubutare babana b'igitarama ubu uyu ni umuhamagaro bahamagariwe gukorerwa birarangiye shimira Imana rero ko isengesho navuze Imana yaryubashye karyumva kubera ko ubwo byari ku itariki ya 10 aribwo nongeraga kuvuga rya jambo ngo Mana ngusabye urwibutso rw'urukundo haciyeho igihe kijya kungana n'ukwezi njyewe njya gusura abantu bari mu nkambi bari baraturutse mu kitwa gakomine Buyoga bari barahaje kuri santrali yacu yitwa santrali ya Remera bahunze inkotanyi kuko iyo yari zone ituwe n'inkotanyi kujyana za cyungo hirya aba abantu rero bazihunze baraje kuri iyo santrali akaba hari harimo umwana twiganaga twari twariganye mu bihe byo gukomezwa ubwo rero umwana ariko hagatangaho mu bantu bahunze inkotanyi harimo n'ababyara banje bari baraje kuba mu rugo noneho kubera gahinda nahoranaga ikintu nasubiraho inyuma nakubwira kuva tariki ya 10 mbonye ibikorerwe abiremera y'abaforongo harimo abana b'inshuti zanjye nabo twiganye gatigisimu harimo umuryango wa muzungu bageraga umukobwa twaga muka muzungu wo bawutwikiye mu nzu n'abana babo barindwi nkareba umwana hari agahungu twakundanaga cyane kari keza cyane k'umugabo witwaga Birasinkware kitwaga Ndangamira ntago nzamwibagirwa nibuka ko navugaga ngo nimbyara umwana nzamwita Ndangamira ko ni izina nakundaga cyane akaba kari n'agahungu kitondaga cyane abo nabo bari barangije kubica hari umugabo wa abamama babaga hamwe babapfakazi umwe yitwaga Niragira undi yitwa Nyiraromba bari abamama nakundaga kugamira nabo cyane kuko nagiraga mukuru wanjye warutuye rwagati muri Remera y'abaforongo abo bose iyo najyaga iwe nacagayo akaba ari naho ntinda rwa rukundo rw'aba bana b'ishyorongi ni ukuvuga ngo
n'ababyeyi bari batuye aho Remera y'abaforongo nari mfite imishuti zinkunda cyane ndakana gatoya cyane cyane ko ngarutse ku mateka na mateka ntakunze kuvuga cyane nuko muri 59 data yari yaragize abaforongo arokora bamuha n'amasamba aho ngaho Remera y'abaforongo nuko ngo uwo muryango wankundaga cyane waruhari cyane cyane aho kwa baniragire nabitwaga bahabimana nabitwaga kwa bagafurafura imiryango yabo y'abakuru yari yararokowe na data muri 59 nuko ngo rero nahageraga nkakuzukuru kabo bakunda cyane urumva byari narageze n'ishyoronge bigenda uko nguko urukundo rwari ruhari ubwo rero nibwo natangiye kuvuga ngo ntabwo nzongera kurya nshaka gupfa nanjye nge nta muntu wari kunkozaho umuhoro ntabwo nari ndi mu bwoko bwicwa ariko nabonaga igihari cyo kugira ngo njyane nabo nkunda ari ukwiyicisha inzara naryaga ruko mbona ngiye gupfa rero nagarutse ku kurya ryari ntangiye kugira esprit y'ububyeyi nari ngarutse kuri uwo mwana twiganye ibintu byo gukomezwa nagiye kumusura aho bari mu nkambi kuri centrale yacu akimbona yitwaga Liberata urumva ne najyanye na wa mubyara wanjye kuko nawe yaratuye hafi yabo bari Liberata bahunze yitwaga yitwa Specials wa mubyara wanjye yabona gukuntu nirirwa nije imyarambira ati tujye gusura bari Liberata namenye ko bahungiye mu Rwambogo ndamuherekeza ariko sinavugaga mu buryo bwo kudetanta yego oya mbe mu byo mu leta narindimo yari umwana w'umukobwa bari barabyaye wenyine iwabo abandi ari abahungu bageze muri 5 ari umukobwa witonda cyane ndamuherekeza ariko nta kuvugana nawe noneho tugeze muri iyo nkambi wa utaramenya Joseph nari ntaramenya Joseph tukigera muri iyo nkambi wa mukobwa witwa Liberata urumva ntiyarazi ko turi bubasure nta telefone zabagaho akimona yita aseka ngo veneral ambwirira kuri inshuti zawe barazimase urumva hari ku itariki hari ku itariki ebyiri oya hari ku itariki eshatu hari ku itariki eshatu z'ukwa gatanu avuga ayo magambo inshuti zawe barazimaze sha urumva niga no mu kibeho nibandaga kuri abo bana kuki nabibandagaho ari kubundi hanubwo ari urukundo gusa hanubwo bari banakunzwe ntabwo nabakundaga gutya gusa kubera ko ngomba no kubakunda twize n'ubundi mbibona ko ari abana badakunzwe kandi urumva njyewe nakomejwe muri 90 89 ariko narayibonaga yuko n'ubundi ibyo bihe byari bihari cyane cyane ko komine Mbogo yanditse amateka ubwicanyi bwayitangiyemo kera ariyo yari komine ya Joseph ubona karere ka Rulindo hanyuma arambwira ati inshuti zawe barazimaze abivuga aseka ubona nta kibazo afite ndangije ndaceceka nta jambo nari mfite ryo kumusubiza ariko hashize nk'iminota nk'ibiri nabashuhuje nicaye arambwira ngo ariko hari akasigaye abivuga na bwaseka wewe wanumvise hari akasigaye akirivuga reaction yabaye yo kweguka mpitamubwira nti nuwahesha nti ninde gutyo nibuka ko yahise avuga ngo ngo noneho venera ndaravuze gutyo inka yavuze ati noneho agize ishyaka ryo kutuvugisha ahita ambwira areba mu kirere ati ariko ko kana kitwa ndera abaza mugenzi we ati harya ati kakana twasanze bari guhondagura muri pozisiyo y'abasirikare yego ati harya kitwana mu ntera hamwe yego pozisiyo y'abasirikare bahabyara imana bango Joseph we yabaga mu myobo y'abasirikare icyo gihe mumenye ariko ye ngo yari yarahavuye nicyo kibazo nyine nagize noneho uwo umukobwa ahita amubwira ati ngiye ntaga amazina yabo bantu njya nyamenya noneho birangije Libera atarongera areba mu kirere ahita avuga ati ariko ati hari indirimbo rugamba ajya aririmba mu gitaramo atirimo izina ry'uwo mwana noneho kubera ko nari narasuye wa muntu Joseph yaje yiyitirira witwa Karangwa Claveri na Odeta akaba ari we muntu wari ufite indi umwana witwa Cyuzuzo kuko nahise projetayo uwo Karangwa Claveri yari umugabo w'umuhutu ariko akagira umugore w'umututsi kazi juste nge nahise mbihuza navuga ni buriya mama w'abana yarishwe abana nyine habaho gutatana numva ko ari yo mpamvu y'ubwihisho bwa Cyuzuzo noneho nitamubwira nti se ni Cyuzuzo kuko nanjye nakundaga igitaramo yego ko nasanze Cyuzuzo Liberata ahita ambwira ati nuwo nguwo kubera ko
uwo uwo cyuzuzo yagiraga mama w'unkunda cyane kuko uwo Odeta yari inshuti na mukuru wanjye cyane uwo washatse mu baforongo yego noneho urumva narasiye kwa Karangwa nari narabamenyeye kwa mukuru wanjye cyuzuzo muzi neza nabashiki bi kuko cyuzuzo kwa Karangwa yari umuhungu umwe wenyine bagiraga utunda ari dushiki twe dutatu hari manzi hakaba bitama na Olive izina ry'umutoya numva nkunda kugiragirwa niba ari we Olive niba nago byibuka ntacyo gye na inzi cyuzuzo na manzi n'uzi cyuzuzo na manzi naneho birangije mvuzuko mitambabwira nti sha umuntu uzamumbonera azamunzanire ntadatambajije nta mama mbajije ahubwo ndabwiye ngo umuntu uzambonera cyuzuzo azamunzanire navuze ayo magambo bubaburanije kuko twe twagiye kigoro ngiro specials ntidutahe twaratashye tugeze mu rugo turaryama birangije bukeye mu gitondo mu masaha 10 n'igice papa wa specials aza kumubwira ngo specials abyuka tugende kuko bararaga mu yindi nzu nange ndara mu kindi cyumba hamwe n'uwo specials amunze itameze nk'itari yababyeyi bi noneho mitambaza papa we ndamubwira nti specials umujyanye ndabati mubanguke nabangukaze tujye gushaka ibyo kurya ati inkotanye zikunda gutangira gutembera mu masambiri zirajya kugera muri karitsiye y'imirima yacu twe twagarutse uko yambwiye uwo mu papa specials ijambo yambwiye twari mu buriri twenyine arambwira ati vene ndagiye ariko usabire roho yanjye ati dushobora gupfa intambara ifite ukuntu ibayeho abantu barahanganye tugiye muri karitsiye ngo ni ibiryo tugiye gushaka ati wowe unsabire gusa ndamubwira ni special genda nupfa ntabwo ari wowe wenyine nacyo gisubizo namuhaye hari abantu bapfuye benshi nibe nawe wenda nupfi wanyu bazakwibuka cyo gisubizo namuhaye kuba twari mu kwa gatanu genocide yaratangiye iwacu rodices kwa kane numvaga nta namaranga mutima yandi mufitiye numvaga napfa inshuti zanjye zarapfuye abaforongo barabatwitse narazi cyane birangije specials yaragiye ariko wibuke rya jambo nabwe gusambonera cyuzuza zamunzanire ubwo narateka gasindi ariko natekeraga ababyeyi hari no bwuzukura ububiri bwabaga mu rugo gateka ibiryo nkashyira naryaga ruko numva umwuka waheze birangije nibyuka nari natetse imyumbati hanyuma ngiye kuvoma ni nk'uko akayira kaba gaciye hariya hirya kuri iriya poto noneho ngiye kubona mbona specials araje yari yikoreye amasaka n'ibijumba ari hirya nyine mbibona ko umutwara ufite ariko hari akana bari kumwe ngiye manutse mu kayira njya kuvoma specials nawe arimo kuzamuka ajya mu rugo ahita ambwira ngo vene ntikarame ngo wa mwana wawe ndamuzanye yaruye yaruyu nguyu ngo wa mwana wawe ndamuzanye niryo jambo yambwiye yewe numva umutima wanjye uraruhutse ndamubwira nti mubwira ce muri iryo terasi aze duhure numvaga ntari bwihanganire yuko amujyana mu rugo ngumve kuvoma musange babwira mubwira atambike muri iryo terasi aze duhure Joseph rero wari cyuzuzo banzaniye urabona ukuntu ari inzoya uzi cyuzuzo nyirizina nzi wa Karangwa Karavere asa gutyo ngira ngo n'ubu ngubu nagakara koko oya n'ubu ngubu ntago nzi niba yakisiga amavuta akwenda yabaye umugabo wenda niba yaranashatse nta makuru yenzi ntekereza yuko yaba yarisize amavuta gake ariko cyuzuzo nivugira wa Karangwa n'isuri naye nagiyeyo rimwe nagiyeyo mu biruhuko bya Noheli genocide bamukwakane urumva nababonye igihe gitoya ariko yego nambona ka urumva nk'umwana uba mu mwobo none ngeze asa n'umuhondo na Joseph kubera kwihisha ntiyajyaga hagaragara kandi umuntu yatajya hagaragara atukura kurushaho agiye kubona umuntu umwana w'umuhondo angezeho cara ndavuga se mu akagira imana gusa kigero cyari kimwe pe niko kuri ndamubwira nti cyuzu arita nturaho ndamuhobera karampobera ariko amaso yaramenetse harimo amarira atatemba nge uriye kubona umuntu ubabaye mbizi cyane yari afite amarira azenga mu maso yambaye udukabutura dutatu yambaye udupira tubiri yambayemo n'agashati imbere k'ikora
ndamureba ku maguru mu gahe gato twamaranye urumva niga gasegondere nari mfite ubwenge nibitseho agapantaro agakabutura kageraga ndebye ahanga mu ntege sanga harimo imibyimba y'umukara y'inkoni y'inkoni numva gahinda karanyisha ariko sinabimwereka ndamubwira ni ngahombwe no tujyane kuvoma ariko dute yarangije kuba ko atari cyuzuzo ndi imbere birangije ndagenda umwana ndamwuhagira ni amazi atemba ariko yisoko naguca mu ijambo aho ngaho kugira ngo abantu be bakomeza kwibaza ngo cyuzuzo iryo zina nyuma y'uko atanze amakuru kuri uwo mukobwa uwo specials nyine aho twahuye arambaza ngo bite wakanaho ndamubwira ni myiza kuri wenyine ndamubwira natandukanye n'ababyeyi banjye none si wanyu ni hehe ndamubwira iwacu ni Remera ngo Remera ngo none se ntabwo uri cyuzuzo tindiwe akimara kuvuga cyuzuzo kuko kugira ngo abantu babyumve neza cyuzuzo niyo famiye aribo babyeyi be twari duturanye ariko nkaba narimbizi neza ko nyine cyuzuzo umuryango wabo utahigwaga kandi ugomba kubikoresha nk'iturufu kugira ngo ndebe ko watambuka urakoze cyane ni nk'icyo kintu ariko nk'uko yabivugaga ntabwo nakubwira ngo ubwo bwenge bwavuye he cyangwa se ni nyagasani yikorera ibintu ni nyagasani wakoze ibintu kugira ngo ampuze niyo ntumwa yohereje yo kuza kukurura ishaka cyuzuzo namwemereye nta gushidikanya mbese nemera icyo yambazaga niko nasubizaga ntaciye ku ruhande gusa yarambaje gusa iwanyu ni hehe ni Remera kandi uwo mukobwa akaba yari afite amakuru y'uko uwo cyuzu ari uw'iremera noneho kuvuga Remera rero bihita bimukurura cyane ukomeza kumbaza yagusanze wihishe uwo specioza yansanze ndi ahantu mu muhanda ni hafi y'iwabo yego hari hasi mu karambo nyine ndi nk'ahantu ku muhanda nicaye ahantu hatose ariko arambaza aramvugisha urumva yagize n'umutima wo kumvugisha yambwiye ko yarahagaze gatoya kugira ngo isi atambuke amera nk'unaniwe kugira ngo aze kubona bya bibazo abaze umwana isi adahari urumva nk'icyo kintu urumva ni Imana nyine yari imukoresha mu bwonko bwe kugira ngo akore iyo jeste ahandi bagukubitiye se tubwiye ko wamugezeho amaso yaramenetse kwa kundi ubona ko ijisho kabisa gifite ikibazo umuntu yarababaye cyane muri iyo minsi nari nahuye nyine navuye mu menyo y'urupfu kuko hari ahantu nari nihishe nyuma umugabo wari uhakomoka yari murumuna w'umugabo wari warancumbikiye aho ngaho mu rugo mu kiganiro narabivuze ibyo ari byo byose nk'abantu bagikurikiye bashobora kubimenya nyuma yaho murumuna we yaje kunsanga aho hantu kuko barahunze bahunga inkotanyi njyewe nza kuva aho bari bari ngaruka mu rugo aho ngaho ndahicaga kuko urumva nari ndi mu misozi ntazi n'icyerekezo cy'ahantu ngomba kujya urimo urapfa kugenda ari ugupfa kugenda noneho uwo mugabo aje anywe ufite yashaka kunyica kuko yafashe igiti agikura ku rugo nkubita cyane mu mutwe ankubita no mu ntege ufite yakubitaga umubiri wose ariko ahagaragaraga nk'uko yabivuze ni mu ntege kuko nari nambaye ikabutura uwo mugabo yego ni ukuvuga ngo ni nk'imana yabikoze namuciye mu maguru ndirukanka ubundi gahunda ko ari ukunyica ariko ubu ngubu yarabihaniwe ariko amuhaye imbabazi urumva ni isitwari ndende nyuma yaje nyine kuba gushinjwa ashobora kuba yahe n'abandi bantu yishe ariko sinari mbizi nyuma aza gushinjwa biza kungeraho ko uwo mugabo bamushinja ko yari agiye kunyica ndabivuga ariko nyuma we na mukuru we kuko mukuru we wibuke ko yari yaduhishe ni mu gihe ntabwo nibuka neza umwaka ariko ni hagati ya 97 na 98 nari nkiri umwana muto twiga muri primaire baza kuza mu rugo n'uwo mukuru we wari waraduhishe urumva yaduhishanye n'undi mukobwa twari tuhihishanye aho ngaho ariko uwo mukobwa waza kugenda ngenda ahasigara rero urumva nasigaranye na onkere wanjye baje guperereza basanga we nta muntu yishe ahubwo nubwo yari agiye kunyica ariko nanjye nari ndiho ntarapfuye uwo mukuru we baza mu rugo kwa muzehe onkere wanjye basaba imbabazi birarangira ntabwo yakomeje gukurikiranwa n'ubundi basobanukiwe cyuzuzo aho byavuye urumva uwo mukobwa amaze kumusobanurira ko cyuzuzo w'i Remera avuga ambaza na data ndamuvuga ni data ni Karangwa kuko urumva abantu twari duturanye agiye kubeshya birakora umuntu ngo nta n'ubwo ari ukubeshya hamya ntashidikanya yuko ni Imana
ni nk'umumarayika ikoherereza bya byose ntabwo turiho kubwa impanuka ya icyo yahise akora yahise ambwira ngo ngwino mujyane ku muntu uzakugeza ku babyeyi bawe ntiwagira ubwoba ko ari bukushyikirize by'ukuri nkurikije urumva hari mu kwezi kwa gatanu urumva hari mu kwezi kwa gatanu batwishe ku itariki zirindwi z'ukwa kane nk'uko yabivuze ku itariki enye z'ukwa gatanu urumva iminsi yari ishize ukwezi kwari kugiye kuzura uba mu bihuru n'ahantu ntazi n'ibyo byerekezo urumva twari abana twavuga mu rugo tujya ku ishuri kandi nk'uko haje na primaire nigagaho twebwe twari dutuye ahantu ni umusozi umwe ntabwo kuvuga ngo uramanuka ibishanga cyangwa n'igishanga twari tutarashyigeramo arambwira ati ngwino mujyane ku muntu uzagushyikiriza ababyeyi bawe uwo muntu nta wundi ni Veneranda kuko Veneranda yavuze ngo uzabona ako kanya uzambonera Cyuzuzo azamunzanira uwo mukobwa ngiye yantwaye nka Cyuzuzo wagushyikiriza Veneranda iby'uko nitwaga Cyuzuzo nuko ntagize gushidikanya wenda ngo mvuge ngo ibiki n'ibiki ubwo bwenge nanjye aka kanya ntabwo navuga ngo nabukuye ariko ni Imana reka tubyite gutyo Veneranda bagiye kugukarabya ndamukarabije aho ngaho mu mugezi utemba muri uwo mugezi utemba ndavoma ndamushorera mushyira imbere ariko mu kumushyira imbere mu rugo utabibamenyesheje oya ntabibamenyesheje noneho twageze hepfo gatoya y'ahahandi bamunyoherereje ndavuga ariko shobora kugwa mu kantu k'akabazo reka mwibarize nanjye iyi dute mfite iveho ndamubwira nti Cyuzuzo aritaba karame niharya papa wawe ninde nuwa ngo guhera yabonana hari na speciosa nanjye ntabwo narinzaho Cyuzuzo yatangiriye kubivuga burya nanjye nabyumvise nyuma aho ngiye narinzi yuko ibyo bya Cyuzuzo ari nk'izina yatangiye kare ariko Joseph aha hantu ashobora kubasa naho nabyo yahibagiwe kubera kurumva bari berata twabonanye nk'ejo nkibabaza barambwira bati ako kana numvise rugamba ririmba mu gitaramo izina ryako urumva ari naho navuze ngo ubwo se si Cyuzuzo bati ye niryo si Perseus ajya kumushaka nk'umuntu witwa Cyuzuzo noneho rero uriya ndabyumva ku myaka 8 Joseph yari afite ashobora ko yarabyibagiye kuko nimbi byarukaho urumva kuko nge nari mukuru no kwibuka umuntu babaye yambwiye ntago nabyibagiye naramaje none se Cyuzuzo ati karame papa wawe nenda ati ni karangwa mama ni no deta yari umututsi kazi bamaze kwica mama hanyuma abana duhita dutatana na papa nicyo gisubizo yampaye ariko amagambo ari kumbwira nari ngasanga se Cyuzuzo pe ntangira kumucyane ko narimo ntangira kumubaza noneho abavandimwe none se Cyuzuzo karame wa mushiki we mukurikirana yitwa nde ive se oya manzi se niko yambwiye manzi se ugahita wumva niwe wumva niwe nti none se n'uwandi ukurikira manzi we yitwa nde ive se numva ibintu birancanze ariko kure mu mutima numvise ijwi rimbwira ngo wasabye urwibutso rw'urukundo gabanya ibibazo guhera icyo gihe nta kibazo nigeze nongera kubaza Joseph nahise ngenda tugera mu rugo ndarura nta muntu wambazaga kuko nari umurakare cyane ntago mama yambajije ngo umwana umuvanye oya nta n'umuntu wagombaga kumenya ko speciosa bamunzaniye kuko iyo babimenya nabyo byari kumugwa nabi birangije ndamugaburira amaze kurya ndagenda mbwira mama nti hano hari umwana wa Karangwa Karangwa bari bamuzi nabo bamuzi kubera ko namuvugaga kuvuga ngo muri byumba umututsi abazwi yabagazwe icyo gihe nubwo ngo bari bazi Karangwa ufite umugore w'umututsi kase uwo mwarimu wigisha primaire Remera voilà aho kumubwira ko ari umwana wa Karangwa bahitaga bumva yuko nyine habayeho ubwishi bwabaye kuri nyina abana bagatandukana na nyina ndakibuka rwose mama nta kintu byari bimubwiye arabyikirije arabyihorera noneho mbwira na baba byara bangi basaza ba speciosa ko umwana nyine ubwo yaje yitwa Karangwa umwana nese n'uwiremera nta n'ibintu navuganaga nabo cyane bakoze ubwicanyi bukomeye cyane abo babyara bangi
sasa birangije mu gihe twari turi mu rugo nagiye kubona mbona mukuru wanjye araje wa wundi utuye Remera y'abaforomo bitasohoka vuba njyana na Cyuzuzo wanjye nitwa Donatan ndamubwira nti Donani dore mwene wanyu urumva ni umuntu ugenda mu rugo rwa Karangwa cyane atareba Joseph arambwira uyu se ni mwene wacu uko yambajije naho mwana se urabona atari Cyuzuzo urumva nanjye nashakaga kumenya ukuri guhari yahaye nahavuga nti menya naribeshye nti urabona atari Cyuzuzo nyine wa Karangwa arangije amfata akaboko Joseph tumusiga nka hari yarambwira ati Venerando ati ntabwo ari Cyuzuzo ariko ambwira ijambo rinkomeza arambwira ngo ari kumwakirira icy'Imana yamuguhereye uko duhita tunatandukana kugira ngo hatabaho kutuvumbura ukuntu aho najyaga rero Cyuzuzo wanjye yangendagaho ntanzi nawe yanyeretswe uwo munsi urumva speciose yampamagaye ati nkuzaneye wa mwana wawe umwana ahise abona yuko wamuhamagaye n'uri yanyine ni Venerando anubwo yarazi uko nitwa birangije bigeze mu masaha 11 mubyara wa ba speciosa noneho yaje kubasura we utuye Remera forongo nyabyo w'umupapa witonda twa Bizimana yabaye agifungura urugi rw'irembo twese twicaye mu nzu iri gutya we yaje nka gutya ababonye Joseph agira ati turi kumwe n'ababyara banje b'interahamwe na mama arahari Bizimana namubonaga gutyo sinari nzi ngo atuye hehe nge sinari narigeze musura agira ati rengeje bati mana yanjye we umwana wa Katarayi haracyari ku isi urugamba naho rwatangiye Sabe Cyuzuzo uyu nguyu ureba yahise afata gutyo aranyurira afata amaguru ayambumbiraho arandeba gutya gusaba igiti ijambo namubwiye naramubwiye ngo humura mumanura gakeya nanjye nari mfite ibiro bingahe nka 38 ntago nari kumwishoborera noneho Bizimana abona reagisi ibaye kuko bose bahise batureba njye banyumvaga mama nyanga kuko bari bazi uruhande mperereyeho uko mbayeho Bizimana ahita abona ko ateje nk'ikibazo mu rugo urumva ntabwo yabishakaga abivuze nk'umwana uharuzwe none nibuka ijambo yageretseho yaravuze ngo uyu mwana yarahizwe imirambo yose iri Remera baragaragura ngo barebe imfura ya Katarayiha n'ibirimo barayibura atuye bamubonye bamwica rubi rurengeje urw'abantu umuhungu yari ikibazo ni ibintu bizwi cyane mu Rwanda mu gihe cya Jenoside ariko si naho honyine ntekereza ko mu ntambara ngo baba bashakana igitsina gabo ntekereza ko ari amaboko nyine baba barimo kugabanya bo umutima birumvikana nawe ugizeho ikibazo birandenga ndavuga ubu tugiye kubaho gute n'aba bagabo bageze muri 5-4 b'intera hamwe ziri burimo gucya zigenda bikaba bibaye bahari n'amagambo nari nababwiye amazina nababwiye byose bihinduye isura birangije narababwiye nabwiye Cyuzuzo nti Cyuzuzo noneho ntiyitaba abwane Cyuzuzo ntiyitaba ariko nge nkomeza interuro yanjye maze uguma handaje nakase nyuma y'urukuta bomba twari bari bicaye ahangaha ni inzira mu mbuga nkata hirya mpagarara muri muwatsiye ku ntangiro gutya nashakaga kumenya ngo ni igiki kigiye gukurikiraho uwitwa Kayumba yarasimbutse afata Cyuzuzo akaboko numva ijambo amubwira ngo ariko bavuze ubugome bw'inyenzi koko nkajya ngira ngo butangira abantu bakuze aya manjwa arafata ababyeyi baye akabahindura akiyitirira ababandi bitangaruka urumva yari azi ko nagiye epfo mu gishanga ntamubwira Kayumba ko naguhaye amahoro wampereye amahoro umwana njye nari nakuvugisha kandi koko nari ntaravugana n'uwo muhungu nigeze nkuvugisha araceceka unshakira iki ku mwana arambwira ngo aha afata akaboko karajugunya gutya fata amanjwe yawe nahise ntekereza ikigiye gukurikiraho mbona n'urupfu papa wari yari yahawe amakuru ko mu rugo rwe harimo umwana wa Karangwa
amakuru yandi yamugezeho nuko umwana atari wa Karangwa Veneranda yababeshye babifataga yuko nari nababwiye ngiye ibyonzi ariko ntabibabwira nkubabeshye ko ari wa Katarayi nibuka ko papa yaratashye arangije arambwira ngo Veneranda ngo kwiga burya ni byiza umwana yatangiye ari wa Karangwa ngo birangiye umwana ari wa Katarayi aracaceka nta kintu namuvugishije arongera arambaza ngo urateganya iki ndamubwira ni ukifuzo cyawe nicyo ndi bwubahereze ahita ambwira ngo ntiwize icyorongi mu gitondo kare kumve wajyanye umwana azarushashe cyangwa ahandi hantu ndamubwira nta kibazo mfite sabe berekeye mu gitondo hari haratanzwe itangazo kuri za RTL na Radio Rwanda yuko umuntu wese udafite irangamuntu wo muri prefecture ya Byumba namakomine yegereye prefecture ya Byumba umuntu udafite irangamuntu agomba kwicwa eh wi kubera ko inkotanyi zari ziri mu bari kubitandukanya gute yari hari wi tangazo ryarasohotse kuba udafite indangamuntu muri Byumba ni urupfu ni urupfu nukuvuga ngo inkotanyi nizo zonyene zitagiraga irangamuntu wenda hari nkeya zizifite ntabwo mbizi nta namakuru mfite ariko icyari gihari nibo bonyene batagiraga ibibaranga mbo ngewe rero nari naranziranga muntu nakantu njya nshimira imana cyane roma yafite imyaka 19 kandi iranga muntu abakobwa bayifataga ku myaka 16 ngewe naranziranga muntu abahungu bo bakayifata ku myaka ingahe 18 inka yanjye birangije akujeze birangije ndavuga nti papa yarambiye garakiye mu gitondo arambira ati muragenda ryari ntubuturagiye arambwira ati ko nibutse ko ntaranga muntu ufite ndabwiye ari kwiranga muntu ndayifite arambwira ati ranga muntu wafashe udafashe yange wayikuye ndamubwira nta bari bazifite barapfuye burya nicyo nashakaga kukubwira rero ntabwira ranga muntu ari yizambeshaho kandi nta niyo nteze gufata arangije arambwira ngo mwe mugumye aho ngaho ndaje kanjye kwaka icyangombwa konseye kiki kikunyuza mu nzira ni kigaragaza fitwe na ryo Veneranda umuhutu kazi wa Nzamwitakuze Francois w'umuhutu na Bagwiza Teresa tayari iryo jambo ritanditswe mu kuri umuhutu cyangwa umuhutu kazi waricwaga none cyangwa umwe ntacyo cyabaga kimaze noneho ubwo nibwo namenye Joseph rero uko yitwa papa agiye nahise njya mu ishambure nari nararanye na Cyuzuzo wanjye cyo gihe yitwaga Cyuzuzo yego speciyoza nana mwanze ntabwo twararanye nahise nimura uburiri njya kurana n'umwana wanjye birangije ndamubwira nti Cyuzo ndafunga Cyuzo ararira ndamubwira nkumura wirira arambwira ngo mbabarira narakubeshye nyamwana umura ntabwo aribyo nashaka kukubaza ahubwo ubu tugiye kugenda kandi ndashaka ko tugenda tuziranye witwa ndi nibwo yambwiye ati ngewe nitwa Ruca mu mihigo Joseph kimbwira izina nge nari nzi ikinyarwanda cyane ni gasegonde Ruca mu mihigo mpita mbihuza n'amateka turimo aho yanyuze hose uko yiyise byose nahise mbihuza Ruca mu mihigo Joseph atari ko nari ntarabatizwa ko yambwiye atari ko numvaga papa ambwira ko azanyita Joseph ni humura ni ababyeyi bitwaga bande arambwira ati papa yitwaga Katarayiha Nzaramba ntabwo nzabyibagirwa niko amubwiye Jose ati mama yitwaga Mukandezi Beatrice Kandezi Beatrice ntabwo nzabyibagirwa ayo n'amazina ntamusubirishijemo nyuma kuko njye narayafashe noneho ndamubaza nabyo nagombaga kubimenya kuki se wiyise kuri uwa Karangwa na Odette arambwira ngo nabonaga Karangwa niyo mpamvu nagarutse kuri icyo kintu ngo ngiye nabonaga Karangwa ari umugabo ukunzwe n'abantu benshi ngo kandi nkaba mbona abanye n'abantu bose neza ngo nkumva uwo nzabwira ko ndi uwa Karangwa atazatinyuka kunyica ngo iki gisubizo ngiye yampaye nicyo gisubizo yampaye niko wabwiraga Jose nyuma yo kurokoka muri kwa kuzerera kwa usha utaza huye urumva nk'umuntu uwo mwakubitanaga wahita kumubwira uti urumva ntabwo nibuka neza ashobora kuba yarabyibagiwe ariko njyewe nicyo gisubizo yampa uwo nibuka nabibwiye n'uwo mukobwa gusa nk'icyo yaravuze uwo Karangwa yari umugabo w'imfura ariko akaba ari n'umugabo wari wihagazeho mu gace k'iwacu kuko abantu benshi niho bajyaga kumvira radio
sinzi niba ayo mateka ubizi ko iyo umuntu umwe yabaga afite radio bajyaga kumvira amakuru. Benshi ariho bajyaga kumvira amakuru. Ibyo rwose abizwiho cyane. Yari afite radio. Yari afite umugabo ufite adresse ubona ko yifashije. Hanyuma Joseph barakwibwiye. Joseph rero abaranyibwiye muri ubwo buryo. Ndangije ndavuga nti ubu rero ahantu tugiye kugenda mu mutima ariko ni mu kuvuga. Basi njyanye n'umwana noneho tuziranye. Nibuka naramubwiye nti rero. Ntiwacitse intege ngo mureke. Oya ntabwo nacitse intege. Ahubwo nahise mbona abagiye kubimfashamo. Aba mbere njye ndi umukristu gatolika. Kandi nzi neza ko Yosefu Mutagatifu yabaye umurinzi wa Yezu. Akanamuhungana kugeza mu Misiri. Yego. Nari muziho ubwo bushobozi nk'umuntu Imana yaragije umwana wayo. Noneho ngira amahirwe asanga aritiranwa. Bamuhaye izina ryo rya ruca mu mihigo. Nangije namubwiye amagambo akurikira. Menya amasezerano yanjye narayagiranye na Joseph kandi numva mpagije. Naramubwiye nti rero Joseph tugiye kugenda rero turagiye wabibonye babitubwiye ati turiyambaza mutagatifu Joseph. Icyo gihe nibyo wamubwiye? Yego. Kuko namubaje yasengeraga ati twebwe twari abamethodiste. Njye ntangira kumubwira ubuzima bw'abatagatifu. Mubwira nti mutagatifu Joseph yabaye umurinzi wa Yezu aramuhungana mugeza mu Misiri ntacyo yabaye kandi yaramugaruye. Humura nawe azakurinda. Yosefu rero ni umugabo wa Bikira Mariya. Bikira Mariya yahunganye na Yezu na Yosefu. Ntabo bantu bose ubuhunzi barabuzi. Ni abantu bakomeye bari mu ijuru n'ibihanganye. Nti na Yezu ni umwana w'Imana. Kuba Yosefu yaramurinze akarinda umwana w'Imana ntabwo ari we wazananirwa. Ndamubwira nti rero aha hantu turi hari abandi bantu batagaragara. Hari abamarayika n'abatagatifu. Urusange rw'abatagatifu nari nduzi umva nigaga no mubabikira ibintu bigendanye na Kiliziya Gatolika nari mbizi umumaro w'abatagatifu nari nkuzi n'ubwinshi bw'abamarayika barinza abantu ndamubwira nti rero abo bose baraturinda kandi baraduhagararaho mu rugendo tugiyemo ariko icyo nkubwiye cyo ni kimwe ngusezeranye abo bose ntibagaragara nge ndahari ndagaragara iruhande rwawe Joseph ngusezeranyije ikintu kimwe icya mbere nuko ubu bari kuzakwica bose bakishima bakanezerwa mututsi yishwe ariko ndagira ngo nkubwire ko njyewe ndi mu bantu bazarira n'upfa niryo jambo namubwiye ubyumve neza ko byibura hari umuntu muzarira kubera ko wapfuye ndangije ndamubwira nti rero ikindi ngusezeranyije Imana n'impa imbaraga nuko uzaza kukwica ariko azabanza kunyica ntabwo bizakunda ko bazakwica batabanjije kunyica icyo rero tukigiranyeho amasezerano twigendera ntangiye gusohoka mu rugo papa araza asa n'icyangombwa ndamubwira icyangombwa ni iki nicyo muri bwitwaze mu nzira mitangi fata ndagica ndabwira papa ejo ntazanabaho ukagira ngo nabeshejweho n'urupapuro rwawe muzehe biramucanga arongera aratekereza aravuga ngo sinumvise ngo umwana ni uwa Karangwa agaruka kuri Karangwa byakatera yongera kubyigizayo usawa ngo ejo nzajya gushaka ahantu Karangwa yahungiye hanyuma nzamushyira umwana we ndamubwira ko umwana wanjye kugeza turumva njye amakuru mfite ni ukuri kwayo ari cyuzuzo nabonye siwe rwose ntabwo ari uwa Karangwa ari papa agarutse kuri jambo Karangwa na cyuzuzo umwana undi imbere ni uwa Katarayiha papa byimye amatwi bya Katarayiha ndamubwira umwana wanjye ngo usabe ikintu kimwe uzatwihorere ntituzagaburirwe n'ibiryo byawe ariko ndekera umwana akintu nzamukurushya ubwo ni mwabaye kugenda mwahise ntabwo twahise tugiye ntabwo twagiye ni ukuvuga ngo umubyeyi kumva ngo umwana we yagiye aricwa nakubwiye itegeko ryari ryarasohotse umuntu udafite irangamuntu agomba kwicwa byavugwa hehe umwana wa Francisco wapfuye kubera ko adafite icyangombwa kubera ko yagiye mu muhanda Joseph rero abaho kubera na ya ndangamuntu ntafite iminsi ibiri icumi umunsi umwe numvaga kuri njye uhagije wo kugira ngo muramuke nanone yego ubwo rero twatangiye urugamba rwo kubaho bitatworoheye ariko urugamba rukomera birushijeho Joseph wangezeho tariki enye eshanu nizo twari tugiye kugenda ku itariki esheshatu twicariye ku irembo ubwo dutegereje cy'amabwiriza azatanga kubona mu kwa gatanu tariki esheshatu z'ukwezi kwa gatanu kwicaye ku irembo ndi kumwe na Joseph muri kiriya gihe nta mirimo yabagiriho abantu bose babaga bahungabanya ukuntu abica barica bicwa barimo kwicwa abantu bari mu kazi wa mugani wawe
njyewe ndi umunyeshuri mu biruhuko utagoma no kujya gufata isuka ampresse ndi kubona abantu barimo gupfa binkora mutima zanjye nka rwa rwibutso rw'urukundo nakubwiye akaba hari umwana nafashije kubatizwa nabwo bari banze kubatizwa ku bw'amateka y'amoko ye yitwaga munganyi nka Oliva gutya twicaye ngiye kumva numva umuntu aravuze ngo yo venera ndamubonye ngo mana ushatse noneho wandeka ngapfa nibuka ko ari ryo jambo numvise ngira Joseph nari ndimo gusoma igitabo nabwira ni ayo magambo umuntu yavuze ari he Joseph arahaguruka baganyicaye yicaye hasi nge nicaye ku ntebe turimo kuzamuka muri ya materasi kakayira twajyanye ho kuvoma na Joseph mana we ngiye kubona mbona umwana ungeze iruhande ni wa mwana nafashije kubatizwa kagamunganye nka Oliva afite hano amaraso yamwumiyeho umutkurangaye gutye ninkubwira ngo umutwe wari wasamye naramubonye ndarira bari bamukubise inyondo y'imisumari umutkura tana ariko byabaye kare amaraso yumye yiyakiriye nkanye nka nkimubona itabaga mana ya Joseph mu ijoro rimwe twararanye yaro 4 nari namubwiye ngo Joseph rero hari umuntu ushaka ko dusabira umwana w'inshuti yanjye twamunganye nka Oliva yakomokaga no hitwa Inyabuko ni hano yijari hano hafi ya jari abwira nti Oliva nishyizemo yuko barangije kumwica ndagira ngo tujye tumusabira ruhuko ridashira Joseph ntiyarazi ibintu by'amasengesho ngo nkajya mubwira namwigishaga nyine namwigishije ndakuramutsa Maria arabyiga se yari ariho ariko tukagera ahantu twa Nyagasani uhe munganye nka Olive ruhuko ridashira tukabisubiramo gatatu ngiye kubona mu banaraje kubona tubona araje ikintu yambwiye yarambwiye ngo Veneranda ninginze abishi banje ngo bamba barire byibura shimira umuntu watumye mbatizwa nk'ababyibura nimpfa ndi bujye mu ijuru muri mentalite y'amadini urabizi ko umuntu utaravutse bwa kabiri atazajya mu ijuru ni mentalite niko mbyumva nta kuri kwa byo nzi nuwango rero icyo kintu ngo yagisabye abishibye baramurekuye umwe yarabibasabye ngo umusaza wari uhari abati mureke umwana ubundi se aragera ahantu yitwa ngarutsinze atarangije gupfa kwere yababwiye aho ntuye nibwo none hakimara kumbwira ayo magambo yambwiye ati rero ngaho ndagiye uzasabire roho yanjye itamufata kuko nambwira ntimunganye ndavuze ngo icara ahangaha arambwira ati ko twagenewe gupfa waretse tukagenda bakatwira ntabwo yaramuzi urumva yarebaga uko na Joseph yari yarahindutse ariko ngo bari baziranye kuko uwo munganyi nka yarabaye kwa Odeta naramubonaga waramubonaga nibyubwana urumva icyo gihe nawe umwana w'imyaka 8 kuko muganye nka ngiye muri genocide namurushaga imyaka 2 yarafite imyaka 16 atangiye wa 17 urumva umwana w'imyaka 8 kugira ngo amenye umukobwa w'inkumi imyaka 17 biragoye ubu bagumanye bombi mu rugo mbagumanye bombi mu rugo ababyeyi bari bagiye guhinga nagenda ndamugaburira masaha 11 papa baraje yarazi munganye nka ko munganye nka we yazaga konsura yaherukaga iwacu ariko ryari muri 90 tsinda secondaire munganye nka ntiyagarutse iwacu kuko munganye nka yabatijwe muri 89 muri 90 natsinze mutumaho araza ndamusezera munganye nka yaragarutse iwacu 94 papa rero yaramubonye aramwibuka arabanga uyu nguye ko ari hano noneho nayo maraso yarira bo wa mugane wa rwa rubyiruko byari bimeze nabi ntago data murenganya igihe nka kiriye kugusangana umututsi bakwicanaga nawe cyangwa akakubwira ngo banze umwice mwiyicire turangiza tukwica ubanjije kwicukurira ikindi cyabaga gihari byawe byose byagabizwaga bishe icyo ni cy'abantu batagizeho ubutwari byo kuba barekura ngo ibintu bigenda ariko baramira ubuzima yego abantu babaye babiri Joseph wihanganiwe umunsi umwe unganye nka yiyongereyemo none ufite n'ikimenyetso kigaragara cyane kuko bamutemye akabace cyane arambwira ati ntabwo ibi byo ashobora kubyihanganira noneho mugende mwese ndamwinginga mbabarira munganye nka ntabwo ari burarahangaha basa njye kureba ahantu umuhisha naramujyanye mujyana kwa data wacu
yababwira ni uyu mwana bamutemye bamwitiranyije n'icyakoranye nawe n'umututsi kazi se n'umuhutu uzuba namwitiriye uriya kwiga ni ibintu bidasanzwe nari namwitiriye ko ari umwana wa Rwambuka Fideli burugumestre wa Kanzenze wumvise akoze amateka yo kwica abatutsi b'i Bugesera kuko njyewe niganaga n'umwisengeneza w'umugore wa Rwambuka nari naramusuye muri 93 ahantu bari batuye hitwa Musenyi yari segiteri yitwaga Gicaca nari narahasuye mpazi naraciye kwa Rwambuka nkomezayo ndavuga abantu ndabase umwana nzavuga ko ari wa Rwambuka n'indo zatinyuka kumwica baranamwemera umujyanye mu baturanyi namujyanye kwa data wacu ariko mu gihe gitoye ibintu byari byahinduye isura bagatangira umuntu yaba ari umuhutu bakamutema gutya gute bara veneranda yadushyizeho amanyanga ntabwo yaharambye yahamaze nk'iminsi nk'itanu icyo gihe nari nabasabye ko bataza bari bapfite byinshi urumva nanjye nari umwana mu mitekerereze kuko yamera ababujije ahantu atagomba kurenga ahubwo rero ntimukamutume kuvoma yari mushaka kuvoma muzambwire njye nzajya nza kuvoma kandi kuva iwacu ugiye nk'iminota 30 njye nzajya njye kubavome ko ntimuzakoreshe munganya nk'iyo mirimo bari bafite amasambi iwacu nyaboneka ntimuzamwohereze gukura ibijumba urumva utugambo nababwiraga twabahaga gushidikanya hanyuma ibijumba kuko narabikuraga nkabibashyira niho munganya nka yambwiye ati intera hamwe nahangaze meze nabi ubwoba bwabishe bwabasabye ibibazo ndimo ndabazwa ni byinshi arambwira atari ko veneranda wa ndetse nkajya ku gasozi bakanyica bwa nti no yego hakurikiyeho iki rero ariko kwa data wacu akaba ari no kwa Marene wa munganya nka urumva munganya nka yabaye kuri uwo Odeta kandi umukobwa wa data wacu yigishanyaga na Odeta wa mugore wa Karangwa noneho munganya nka batizwa ari na mukuru yihitiramo Marene ahitamo Marigarita wa Narcisse mujya nuko bamubyaye yego noneho rero kuki mbagaruyemo nuko munganya nka nagiye kumukurayo mu ijoro buracya mu gitondo naramuraranye ariko papa ntabwo yari abize ko namuraranye nagiye gukingura urundi rugi ruhinguka aho turara hanyuma muraza mu nzu ko buracya mu gitondo ngo mujyane papa atabimenye ndavuga nti mbwira munganya nka nti nakoze ibyo nshoboye ngiye kugushyira Marene wawe nupfa azakubazwe ko muri Kiliziya Gatolika no mu yandi madini ukubereye Marene umubyeyi w'abatisima bari umuntu ukomeye niwe usimbura ababyeyi bawe badahari ndavuga ngiye kugerageza Marigarita umugabo yari diregiteri ubwo abantu barakomeye ntibari bubura uko bagenza ndamujyana ahantu bita mu cy'inzuzi gitabage yuciye ngabitsinze kano gakaritsiye kagira gutya mu gitabage yego niho bari bacumbitse nabo barahunze inkotanyi hejuru urumva bari barisha abantu b'abaforongo bari bahatuye nabo barahunga namugejeje Marene ahita ambwira ati Veneranda mbabarira munganya inkara yahangaha byahita birangira ari Marene ndamubwira ntumva rero reka nkubwire fata umwana wawe kandi napfa igihe butabazi buzaberaho nzagutanga ko namubwiye birangije arambwira ati ngaho taha ndaje mbitekereza ariko nsubiye inyuma ho gatoya twaciye ahantu yitwa ngabitsinze ni ahantu naho hafite amateka y'imirwano ya kera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mu gihe cy'abami twageze aho ngabitsinze urumva ko ntafite ibyangombwa njye nagendanaga ikarita y'ishuri noneho nabaga mvuye mu rugo bari baduhaye ikarita z'ubururu noneho ngeze ngabitsinze mpasanga bariyeri ya gisirikari munganya nka arambwira ati bariyeri nayiciyeho kuharokoka twari tutarayigeraho kuharokoka naho ijuru honyine ndamubwira ati dukwepe arambwira ati sura kwepera aho ureba abasirikare bari kutureba ndamubwira ati tugende njye uko ndi bubigenza ndakuza naragiye mbereka ikarita yanjye y'ishuri umusirikare umwe yari umuswa ahita ambwira ngo izi ni zarangamuntu nshyashya se bavuze zizasohoka mpita nikiriza nti yego gusaba ngo komeze nteye intambwe ngeze imbere yari umusirikare winjije cyane nteye intambwe nigiye imbere undi musirikare ahita abanga uriya muntu kumurekuye ngo none se kwanyeretse irangamuntu waragira ngo bigende gute ariko ubwo nahise mbwira munganya nkane tugende
wa musirikari wa mbere amubajije ngo weze kugi bitamugana se ubu ngubu urimo kubona niba afite imyaka 19 ureba naravutse mu kwezi kwa mbere urimo kumva uyu mwana unkurikira ndushe imyaka 3 afite irangamuntu gutyo kandi n'umujenya mwije ahita avuga ngo ni mugiye wa musirikari mukuru wari uri haruguru ahita ngo ni mugaruke sha turagaruka atujyana kuri wa musirikari ngo abanga bako warubarekuye wanyeretse irangamuntu numva birahagije ngo uyu nguye saye kwa murekwera ngo yanafata iyo irangamuntu yawe ntaze aho wayibonye wowe ahita ba nkuru se kwambwiye ko ari mu rumuntu ahita ngo ku gicucu zabe gicucu kugeza ryari utambwira ni ko muko ikarana izi inezo irangamuntu urimo kumbeshyera abasirikare bitamubwira none se ko yarambajije ko ari irangamuntu agira ngo nekireze ibiki ngo none se urabona rekire ni ikarita y'ishuri ariko mana abasirikare burya ntabwo ari abagome nk'abasivile b'abagome yahise ambwira ati ikarita y'ishuri biremewe da mu Rwanda iremewe ko umuntu ayigenderaho na adresse zizwi ubu tubashatse banye ntitwababura ati none se uyu nguyu w'umujyanye ko ndewe atatanga n'ibyangombwa tabungana ariko uyu nguyu ni murumuna wanjye rwose reka nkubwe ubu se murumuna wanjye uremo kuba naravutse iki gihe murumuna wanjye murusha imyaka 3 arangije aramureba arongera arahindukira arateba azunguza umutwe arambwira ati areba ku ikarita y'ishuri ngo veneranda niko witwa nini ngo njyewe ndakurekuye agenda ariko ntumuzongere gukora ikosa ryo kuvuga ko uyu nguyu muvendemo ndamubwira nti murakoze turagenda nganya nka tubwa hambere turahareba hari bariyeri nyinshi cyane avaho ngaho inyabukone ho yari yaciye tugiye kugera handi hantu sabe wambwiye ngo urizera ndakubwiza ukuri kwizera birarema bitanga ubuzima twagiye kugera kuri bariyeri munganya nkarambira ngo nsezera ati nsezeraho igihe cyacu cyo kubaho cyanjye cyarangiye ndavuga se kandi bigenze bita ati iriya bariyeri nayisanzeho imirambo ndi kuza ati ndakubwiza ukuri ntabwo kubaho kwanjye ari uko ndamubwira nti rero ngwino twicare muri rino shyamba tuhavugire rozari yereke ishapure y'impuhwe z'Imana tubaze Imana icyo tugiye gukora rozari turayivuga minota 45 tugerekaho ishapure y'impuhwe z'Imana ifata mu minota 9 birangije nawe ngani munganya haguruka tugende arambwira ati ndimo kushingura ibirenge bikanga nibuka ko ariho hano nagiriye intimba n'agahinda cyane vuga mbega ubuzima uyu mwana arahigwa kubera ko yakoze iki akishaka kukakibura oya narakiburaga birangije ndamubwira nti oya tugende habura nk'iminota nk'itanu ngo tuhagere hamanutse imvura imvura irimo amahindu bariyeri tuyireba imbere yacu buri muntu wese yasiganywe no kwiruka ntabwo ibingibi mbivuga nk'ibintu bitabayeho ni ibintu nibuka ntashobora kwibagirwa kuko buriya hari ikintu bajya bavuga waho wahuriye n'Imana ntuzahibagirwa kandi ukicara ko nyagasani cya gihe narakubonye sabe icyo gihe nabonye Imana ngo ni Imana ya munganya inka ukuzo umva bavuga ngo Imana ya Aburahamu Imana ya Izaki Imana ya Yakobo nabonye Imana ya munganya inka abantu barirukanka bajya kugama kandi ngo zari kure barirukanka natwe duca kuri bariyeri twemwe ndangije ndabona sha munganya inka afite uburame ubwo nibwo twagiye nyine tugera kwa wa Marene we nibwo Marene yambwiraga ya magambo yose ndamubwira niwe yanjye ndihuta nari nasize Joseph mu rugo nzi neza ko nshobora no gusanga yishwe avuga ntacyo undi musize mu biganza by'umubyeyi w'abatisimu kandi ihute ndamira ubuzima bwa Joseph iyo nagendaga Joseph yarambwiraga turasanga banyishe utihumura amubwira nti humura wupfa kutajya hanze iyo nabaga ntahari namutegeka kwirirwa munsi y'igitanda twararagaho icyo gihe naraje asanga yicariye no hanze Joseph ubu Joseph urimo kureba Imana ye yaraye yihebe iki se ko yageze mu rugo bwakibagirwa ko bamuhiga niko kuri guhari rwose pe we n'izo ntambara w'izo ntambara yarazibonaga ariko akabona wenda navuga mu kintu kimwe kubera ko kugenda kwanjye niho yabonaga gupfa kwe ahubwo yaricaraga akavuga ati ndi kumwe na Veneranda hari ntacyo nzaba hari ukuntu umwana ashyira ubuzima bwe mu biganza by'umubyeyi akumva ni byo akumva ni protection we aho rero niho numvise ubuzima cyane kurushaho umusize kwa Marene musiga kwa Marene ndagaruka ntashye mu rugo Marene yaramusigaranye ariko amusigarana afite dute ikomeye cyane yibaza uko ari bubigenza garuka mu rugo mpageze sanga Joseph yicariye hanze arambaza ndabyibuka
ati munganye nka mwageze yo batamwishe niboye nago bamwishe mbona rishimye hakurikiyeho iki haciyemo iminsi ine yonyine yego nabona munganye nka ngezeho ndamubona noneho na papa yarari mu rugo urumva ntago nabonye umwanya wo guhitangamira nawe cyane bitamufata akaboko tujya kwiremura abwira bigenza bite ahita nyereke cyangombwa cya conseiller conseiller wabinaga na mateka handitseho ngo uyu munganye nka Oliver ni umuhutu kazuvuka muri commune Buyoga inkuru ishimishije ise yishwe n'inkotanyi nyina yicwa n'interahamwe kuko isura ya munganye nka wo kagira imana ari iyo nzara yose yamazemo iminsi yari isura udashobora kugera aho uhungira ati nyina yari umututsi kazi yishwe n'interahamwe ise yari umuhutu bavuga n'amazina ye naranayibagiwe cyangwa umwana narakibitseho nabwo nibo kuko byageze ati yishwe n'inkotanyi ati rero tukaba tumuhaye uburenganzira bwo kuba muri segiteri ya gisha ariho mu rugo bakamuha uburenganzira ngo bwo kuba ariho iwacu ngewe cyari gihombo no kuba cyangwa amafaranga ngo cyaguzwe cyo cyangwa ngo cyaguzwe amafaranga 400 atangwa na narisisi na Marigarita mbashima ubutwari cyane vraiment aho bari babyumve mbashima ubutwari bukomeye munganye nka yabaye munganye nka ariho numu mama w'abana batanu n'abuzukuru babiri mana ishimwe kabisa munganye nka ariho n'umudamu wishimye washibutse nawe yagiraga musaza umwe wenyine wasigaye kuvuga ngo munganye nka ariho yaribarutse umwana we w'imfura ni umuprofeseri i Musanze umwana we wa kabiri yashatse n'ahangaha cyangwa arakikwereka umva ndatuje numva ndatuje ntangira gukereka papa ntangira no kumubwira ntago reba wa mwana wirirwaga wirukankana wumvuga yuko ufite ikibazo ko bazaza bakamwicana nawe nta erega umwana narabikubwiye ibya rwambuka tubyigizayo naho umwana nge nari mbyize guhera icyo gihe impamo y'Imana twagiye tubaho dukwepa interahamwe ibitero byazo ariko mbifashijwemo n'abana shimira cyane niganye nabo primaire bari barashyizwe mu gisirikare ku ngufu murabizi neza ko umwana w'umusore agafite imyaka guhera kuri 16-78 kujyana hejuru wese yashyizwe mu gisirikare mu rwego rwo kugira ngo inkotanyi icyo gihe zitwaga inyenzi zirwanywe kugira ngo bahangane nazo zirabananira none ziraganje mu mahoro n'umutekano natwe tubakesha Joseph abo bahungu mpamvu mbagarukaho nibo bazaga kumpa makuru y'icyo barimo guteganya kudukorera kambwira Fernanda witonde kuri bariyeri bavuze iby'abana bawe nyamuneka ntukore ikosa ryo kurara mu rugo kajya mu masaka kajya mu ntoki nubwo buzima twabayemo Joseph rero we ikibazo cye nari nasezeranyije data yuko nta kintu agomba kubaza Joseph mubwira nti reka uyu mwana uzareke kumugaburira uko nzamutunga n'ibyo kuzi muha amahoro byo kujya gushakisha se cyane cyane ko nari mbizi ko atakiri kuri iyi si umwana yarabinyibwiriye bisemana igihe yazaga nawe yarabivuze ko ari n'umwana washakishwaga cyane nuko twabayeho tubaho mu rugamba rutoroshye tubaho nabi ariko urabona ko turiho Joseph ongera uhobere Veneranda we ibintu bidasanzwe Veneranda ibintu yakoze ni ibintu bidasanzwe ni ibintu bidasanzwe komera rwose wibuke cyagiye uri munsi y'igitanda wibuke yagusize mu rugo wibuke umwurira baje noneho bwanyuma baje kukurangiza mana yanjye Veneranda ntabwo nzi ukuntu nabivuga reka twibuke Veneranda rero nawe nyuma yuko arukwe Joseph abantu babonye uhamya bwa Joseph bazi ukuntu ubuzima bwe ikuntu byagiye bikomeza ari bakabona umugabo nyine ushima Imana n'umugabo ufite urugo nawe afite amashami ya mu yakomotse kuri yashibutse kuri amashami ya papa we yashibutse afite umuryango mwiza aratwaje arimo arashaka ubuzima kandi bizashoboka Veneranda ibikorwa bye ntabwo byarangiriye aho ngaho hano twamusuye ni mu rugo rwe Nyagasani yamuhaye anyuze mu bantu nawe afasha abandi bantu ubuzima butakunze hano hanze muri societe Veneranda igitekerezo wakigize gute ni Joseph wanzanye hano ambwira atari kuri ya muntu buryo afite n'ibikorwa byiza afasha abantu nageze hano urabinsobanura numva ni ibintu birebire watekereje gushinga uru rugo gute yego murakoze cyane a genocide aho irangiriye
ntabwo nagize amahirwe yo kwiga amashuri ngo nyarangize kuko nize umwaka umwe n'igice mpita nkubitana n'uburwayi nabwo nayatangiye muri 1995 mpitana n'uburwayi bwo kurwara umutwe udakira biza ari ibintu bitunguranye cyane abaganga bayoberwa ibyari byo ntangira kubura ibitotsi ariko icyari gikomeye cyane cyatumye mva no mu ishuri nuko nigaga bugaki ibintu byose nize nabyibagiwe kuba nakiga ntuhite umbaza ibyo wanyigishije ntabwo byashobokaga ukibinyigisha ukabimbaza ko kanya narabitsindaga kuko nari nize ndi namukuru nzi n'icyo ngambiriye ntabwo nari mfite uburangare ngo numve yuko navanye mu ishuri n'uburangare ahubwo ubwo kwibagirwa byaje gutera intambwe ikomeye cyane noneho gusinzira bivanwaho ndabyibagirwa rwose nibagirwa ko ibitotsi bibaho ishuri ndarireka mva mu ishuri ubuzima burangora cyane nari mfite umuzungu kazi wanyakiriye ari nawe wafashije gusubira mu ishuri kubera ko kwiga byari bigoranye urumva wenda ngarutse inyuma ho gatoya genocide ikirangira Joseph wenda nagaruka kuri Cyuzuzo nuko Joseph yaje no kugira amahirwe yo kubana na Cyuzuzo na wa wode Cyuzuzo mwaje guhura Joseph barahuye baranabana kuko njyewe nahise mva mu rugo nabonaga ubuzima butameze neza kandi ni ngombwa buriya ibikorwa iyo ukoze ibikorwa binyuranye n'ibyo sosiyete ishaka kuko iyumvamo biragoye byabaye ngombwa rero ko guhera 94 ntasubiye mu rugo nagiye ngenda gutya nk'umwana usubira iwabo birumvikana ariko ibyo kuhatura byo ntago byabayeho no kuhiga ntibyakunze cyane cyane yuko kwiga kwanjye byari bidashoboka yego navuga ngo nta mwanya narimbifitiye wo kubihabwa yego ubwo rero navuye mu rugo niho namenyaniye n'uyu muzungukazi ariko uwo muzungukazi namumenye kubera ko kuva mu bwana nashakaga kwiha Imana maze kubona kwiga bidashoboka ntangira gushaka umuryango wanyakira mu dushuri twanjye dukeya rero umuntu nayoboje nashakaga kuba mu muryango w'abakararisa ibibazo urumva byari byaratangiye nari maze kubihirwa n'isi mbona isi itagira urukundo nkumva kuyibaho nyidegembyaho ngenda aho ntazahura n'ababana b'inshuti zanjye shyorongi yari yabaye nk'aho yimurwa kuko nk'ikigo cyacu abana bahigaga babashije kurokoka n'abandi bana wenda batahigwaga ishuri ryacu bari baryimuriye kuri enite ku Kibuye nge ntawe nari mfite wo kubwira ngo nandihire amashuri urabyumva ntabwo ari ibintu natindaho uwo muryango w'abakararisa waranyakiriye nganira naho ariko nsaba kwiga nsaba kwiga byibura nkagera mu wa gatanu urumva ngewe genocide yabaye niga mu wa gatatu aho rero umuntu wari wanyoboye mu bakararisa ni uwo musuwisikazi w'umukecuru umuntu yari yambwiye ati niwe uri bukugeze mu bakararisa hanyuma basabye kugera mu wa gatanu ambajije ati suziga gute ntabwo namubwiye amateka y'ubuzima bwanjye naramubwiye ni kwiga byo ntabwo bishoboka buriya nabivuyemo arambwira ati ashaka uburyo kiwiga nzakurihira ntabwo nari imuzi urumva namuciyeho nyoboza finaroma naje gusanga yari diregitirise w'ishuri rya mutagatifu Bernadette riba hano haruguru kuri paruwasi ya Kamonyi Saint Bernadette yego kaba rero icyo gihe yari diregitirise waryo muri 1995 byari amahirwe kuri njyewe kuba nabona umubyeyi nakita ko asimbura ababyeyi banjye nyuma y'ibibazo bikomeye nagize mu muryango nkabona noneho umuzungu ngiye kubana nawe ugiye kunyitaho umunsi ku munsi umuzungu yaramfashije iryo shuri nibwo ryaje nyine gutangira uko kwibagirwa ndivamo ndanabimubwira yuko ntakishoboye kwiga ko niga ibintu byose bikanga ariko nkaza kubona ese kuki naretse ishuri kuki nibagirwaga byasimbuwe n'amashusho y'ibyo nagiye mbona muri genocide mu by'ukuri njyewe naragendaga ndimo no kumva n'umwuka w'abana banjye mfite uko biri bumere uko abantu bicwaga byaje kugaruka mu mutwe wanjye bikagaruka naba ntangiye gusinzira akaba ari byo bigaruka ya video y'ibyo nabonye noneho ntangira kumva nanze ubuzima ubuzima numva ndabwanze numva nanze abantu ndeba urwango bagiriye bagenzi babo bakabica babarenganya noneho ubwo nahise ntangira urugamba rukomeye cyane ishuri mba ndivuyemo na wa muzungu ndamusezera mba ngiye kuko nari mbanye nawe kubera ko niga kuba ishuri narivuyemo ntabwo twari kugumana gusa sinibagirwa umubyeyi yanyeretse uburyo kiyambaye hafi aho umuryango wanjye utashoboye
ubwo rero mu kugenda muri kwa kugenda uko nguko na za video zo zarakomeje ndimo kubona zibyabaye mu gihe cya genocide cy'ubwicanyi budasanzwe naje kugera ku ntera yo kumva ko kuba kwisi bitakiri ibyanjye ariko isi mvuga ni isi y'abantu kuko niho natangira urugamba rwo kumva ashaka kujya kubana n'inyamaswa mu ishyamba wageze kuri iyo level yego nayigezeho ndetse urugendo ndarutegura mfata ibikapu bibiri shyiramo radio shyiramo bibiliya shyiramo umusaraba uti kubera iki nahisemo kuba najya kuba muri Nyungwe nabanshije gutekereza ndebe ubwicanyi bwabaye muri genocide bwakorewe abatutsi sanga hashobora kuba nta muntu numwe wishwe n'imbwa cyangwa aribwe n'inzoka byibura ngo habe hari nk'umututsi waba warapfuye yishwe n'intare azize urwo rupfu rw'inyamaswa hitambona kuko nari narageze amahirwe yo kugaruka muri secondaire ndihirwa n'uwo muzungu mu bana barokotse bakeya batananze nanjye ntari nzi ariko twamenyaniye ku ishuri nagiye nkunda kubinja se wowe wabaye he warokokeye hari nk'uwarokokeye mu rufunzo rwa Nyabarongo ku ruhande rwa Mugina arambwira ati njyewe narokokeye mu rufunzo ise nta bisimba byabageragaho ati haje mu inzoka nini ati ramberekera iragenda ati ku buryo nari ngiye kuvuza induru mbonira igendeye ati kandi bari kumbona ntabwo nta kintu yagutwaye yitwaga Bereta ati nta kintu yagutwaye ati ntacyo nukuri ubwo ariko nari nagiye mbona n'ubundi buhamya bw'abantu bagiye bajya mu mwobo abantu imbwa zagiye zinyuraho ntizigira icyo zibatwara bana batemye ntibe yana barya kandi uruzirikana inyama kumbwa ndangije ndavuga ariko uzi ko isi y'inyamaswa ishobora kuba ari ifite urukundo ngiye muri Nyungwe yego bangiye kuba muri Nyungwe ariko muri uko kujya muri Nyungwe hari umubikira wari waramfashije cyane mu buzima bw'ishuri niga muri Saint Bernadette kuko cyari ikigo cy'abihaye Imana higagamo n'ababikira benshi cyane kaba hari harimo umubikira wari wararokotse witwaga Florida wakundaga kumba hafi ntabwo yanaregeze muganiriza ubuzima bwanjye ariko yabonaga ya ntimba yo mu maso nababwiye nabonanye mu Joseph nanjye uwo mubikira niko yayibonaga mu maso yanjye akankunda buri gihe akansuhuza yazana amataka mpa n'iki ndavuga rero ntago najya muri Nyungwe byibura umuntu umwe nabonye ufite urukundo witwa Florida ntagiye kumusezera ndibuka ko nagezeyo maze ibyumweru bitatu ntarya mfite amafaranga 18,000 mu mufuka Sabe waruzi ko ushobora kugira amafaranga ariko ntagira ikintu na kimwe gufasha ubaye utariho kubaho utariho nicyo gihe rero narindimo kwiyangasi nabona guko nzajya iwacu mvuge ngo nzaba hehe hanyuma rero hakurikiyeho iki wa mubikira nagiye kumusezera aba mu muryango w'ikabwayi bawita ba Saint Martin yego Seri Florida bwa mbere narahageze baramwira ntabwo arava ku ishuri kuko yanyigaga inyuma urumva yaratararangiza subiyeyo nsanga yaje umubikira witwa Pauline arambwira ati inshuti yawe yaje bari babize ko ari inshuti yanjye cyane kuko n'uwo Pauline yari yarize muri Saint Bernadette noneho bajya kubwira Seri Florida bati Fernanda yaje ntabwo ibyo banganiriyeho mu gihe nari nagiyeyo nkasanga ataraza sinari nabimenye ariko mu bigaragara aba Saint Martin n'ababikira bita ku barwayi kuko bafite ibitaro ikabwaye Centre de Santé nibo bayiyobora bafite notion ku murwayi uwo ntari nzi ni umurwayi wo mu mutwe niba bari bafiteho notion ariko icyari gihari ukurikije ko ubuzima bwari buhagaze nuko ubuzima umwana ujya guhitamo kujya kuba muri Nyungwe nuko nta buzima bayifitemo rero umubikira yaraje yarandeba arambwira ati Fene ni karamuraho ati ntiyego ko mbona wahindutse cyane urumva ibyumweru bitatu ntarya ndavuga ni mase unahindutse gute ati biragaragara ko ufite inzara nkuzanire cyo kurya rya wowe ukeneye kubaho ko namushubije yemubwira arababara arambwira ati Fene rande nutarya uzapfa ndamubwira nti nabikura hese ibyo gupfa nararushatse ndarubura ati none ugiye kuri n'ibikapu ndavuga ngiyewe ngiye hirya y'ubu buzima ndambwira hirya ubuzima ni hehe ndavuga mase nanze kugenda ntagusezera ariko ngiye kubana n'inyamaswa urukundo nararukubonanye ariko uruwihaye Imana nta hantu nagukura rero reka nsange monde ngari yo nzajya ngera kuri nyinshi ati hehe ni muri Nyungwe arambwira ati ntabwo bishoboka ibyo umutwe rero yari abizi ko nkurwara arambwira ati ariko Veneranda ese umutwe uracyawe urwara nabuganiwe mase ndawurwara ariko nta kintu kimbwiye ahita ambwira ngo ukuntu nari nabonye umuntu ushobora kukuvuza uwo mutwe Sabe naho ngaho byahereye
ndamubwira wamubwiye se ayo mafaranga akazayaha abakene arambwira ati hoya ni wowe yayageneye ndamubwira nti hoya arambwira ati mpigihe gitoya akuvuze nawe turebe kukira ndamubwira nti sawa mase ntago nagusuzugura warankunze mu rukundo ndakwemereye uzi nkimara kuvuga ngo ndakwemereye ibaru w'umuzungu yarayizanye wo muri iyo community ayirambika imbere yanjye ahita agenda atanashuhuje yanditseho frère de la charité Caraes Ndera arambwira Serge Florida ati rero yibaruwa abafurere bagomba kudufasha ko kukuvuza banyujije ubutumwa kuri aba bafurere b'Indera none tubandikiye tubabwira yuko wa mwana dushaka ko bazatuvuriza tumuboherereje kandi ndashaka igisubizo kumenya niba batwemereye yuko iyo dovuare bayidukorera sabe umubikira agiye kumpitikira mwana mase afite amafaranga nyavana mu mufuka ndamwereka ngenda yafite arambwira ati basi reka guhe igihumbi no bwana sawa kimwe gishyira ku yandi nkoresha itike nageze Indera nari impazi kuko nabanjije kuhivuriza umutwe Indera ntago bavura basazi gusa bavura uburwayi bw'umutwe n'ubundi burwayi butandukanye abantu batazabifata nabi Caraes ya Ndera n'indwara zisanzwe zivurizwayo naragiye rero ngeze ku bafurere ndasona maze gusona nitabwe n'umufurere muherezo yabaru arambwira tuyihawe nane n'ababikira bikabwaye birashoboka ko nayifungura ntibambwiye ngo uwo mbona nyimuri frere arayisoma arangije akajya ndeba akareba niba ari uwawe arambwira ati niwe Veneranda ntiyo ati tugende nkurikira tugende naramukurikiye serevo pre twaragiye twinjira muri hopital ndani hari kuwa gatanu hari tariki 17 z'ukwezi kwa karindwi c'était vendredi muri 1997 birangije abwira uwe mwe frimiere aramubwira mu gifaransa ntabwo ari bazi ko neza urishora kureba umuntu ukamwibeshyaho ngo nuko yagize akabazo ko mu mutwe et pourtant barwarana ubwenge bwawe urahari arabanga ngo cette fille yitwaga Denise Denise cette fille a eu des traumatismes elle a eu des dépressions est-ce que tu peux l'aider vous allez rester avec je vais dire au frère directeur que le sœur de Sainte Marthe nous a envoyé les filles pour la faire soigner donc dès maintenant elle doit être hospitalisée narabyumvishije ndavuga nti bizavugwa hehe ko wagiye Ndera Veneranda wijyanye Ndera wivuga ngo ko nagiye Ndera ahubwo wijyanye mu bitaro by'Indera mu mutima niho biri nta magambo ndi kuvuga agaragara se mvuga ngo urugamba ruratangiye sabe sinaje kukamunya nshaka kwiha imana mu bakararisa nyine uwo mutwe narwaraga ntago wari kunyemerera ko niha imana kwiha imana bisaba ubuzima buzima ugomba kuba uri muzima bihagije sasa rero urugendo rwaratangiye bashinze umudogiteri ngarukaho kuma mu mateka y'ubuzima bwanjye imana imumpere iruhuko ridashira yitwaga Muremyangango Bonaventure niwe bashinze buriya habaho umuganga w'umwihariko niwe bashinze ubuzima bwanjye mu bitaro Muremyangango urumva yaje we bukeye arangije aravuga ngo ndashaka umukobwa witwa Veneranda ndamusanga arandeba arambwira ngo umukobwa we uri umugome wowe wanze gutanga imbabazi wanze kubabarira ababyeyi bawe wanga kubabarira sosiyete yakugiriye nabi none do niyo mpamvu uri ahangaha umbese ijambo ry'ubukristo yambwiye urahangaha kuko wanze kubabarira arambwira ati ngewe rero abakunshinze ntabwo bingoye Serge Florida yari yaraperereje ibyanjye amenya ko narokoye abana anamenya n'ibibazo nahuye nabyo mu muryango byo kutakirwa nyuma yaho urumva niwe wabibwiye wa mubikira babyanditse rero bari babyanditse ni nabyo dogiteri we bamuhaye ibaruwa ivuga ubuzima bwanjye nta kintu yavuganaga nanjye yarambwiye ati ngewe nzajya nza buri gitondo duhure ijambo nkubazane rimwe wababariye umbwira ko wababariye uzataha nta kindi urwaye ko yambwiye ndangije namaze yo turuwasomene sabe ibyumweru bitatu nihingamo kubabarira bidashoboka birangije ndiyo niho nitegerezaga ubuzima bw'abarwayi njye nageze mpita mba muzima
Ese mbona ndi muri domaine itari yanjye. Ese mbona kuki ntababariye ngo ndeke kuza indera. Ntabwo indera ari ubuturo bwiza. Ntabwo ari indera ari ubuturo bwiza n'ubona umurwayi wo mu mutwe uhora indera. Uzasaba Imana kugira ngo Imana imuhe umuntu uzamufasha kutazasubirayo byibura agiye mu bitaro. Ajye agiye gufata imiti yitahira ariko atari ukubayo. Cyumweru bitatu. Yego. Cyumweru bitatu mbimarayo nabimazeyo mu buhe butumwa. Abarwayi barazaga bakambwira ariko se waje muri stage cyangwa nahavanye inshuti nyinshi cyane. Ni ishuri rindi rya kabiri. Nakubwo ni ikigo cya gatatu nari ngiye kwigamo niko mbyita. Hari Stella Matutina, hari Saint Bernadette, hari na Karayesi Yandera. Abarwayi bakambwira waje muri stage uzayirangiza ryari. Ariko mpasanga abarwayi bari mu byiciro binyuranye. Umurwayi akaza ugasanga arahazwe cyane. Ntangira kubakoraho ikintu cy'ubushakashatsi. Hari utwaga Claudine, hari utwaga Uwantege, mediatrice. Hari n'umubyeyi witwa Garangwida w'ibicumbi. N'abantu batatu nakozeho ubushakashatsi. Naramubajije umwe. Ariko byaturutse kuki hariho umurwayi witwaga Jeanne d'Arc. Noneho bamuha ibiryo akanga kubirya. Akaza akabintereka imbere. Ababizanye bamara kugenda akambwira ngo vene ni karame. Ngo njyewe ndarya ari uko ari wowe ubingaburiye. Akambwira akanyongorera ati mfite inyota wanshakiye amazi. Nkamubwira ariko ja wagiye kuvoma amazi hariya ngo ho yanda yanywa ari uko ari wowe uyampaye. Akambwira ati abandi bashobora no kundoga nuko yambwiraga. Birangije. Ndeba Jeanne yavugaga gusa ari uko turi kumwe. Ndavuga ibi nabyo hari icyo bivuze. Akumva yavuga ari uko ninjye twenyine turi kumwe. Muganga niyo yashakaga byageze aho bakajya bashaka kumenya ubuzima bwa Jeanne ari njye babubashije. Birangije naje ubwo nari mpamaze iminsi ariko nicyo ntabura kukubwira nuko amaze y'iminsi ne intimba n'agahinda byatangiye kuzamuka. Ndavuga ndahangaha kubera urwango rw'isi. Kuko ibyagarukaga amashusho narabibonaga icyari gitumye njya muri Nyungwe narakibonaga ni nacyo kinzanye indera. Birangije ndavuga nti Mana nawe uri umugomo bwawe. Kubona ashaka kukwiyegurira ukabyanga nakomeza guhatiriza ukanzana indera. Babyumvishije byarangiye ubabarira. Ni amagambo nabwiraga Imana. Rero kubabarira ntabwo nababariye terke ahubwo nabyigishijwe n'umurwayi witwa Regine uvuka Inyanza. Yarambwiye ati Veneranda tudashaka ko tuganira babamo bakansera babarwayi. Umurwayi akakugira inama kandi wazubahiriza bikemera. Arambwira ati niba utindijwe aha ngaha tumaze kuganirwa niba utindijwe aha ngaha nuko wanze kubabarira ababyeyi. Yari umubyeyi biciye umugabo abana basigaye Croix Rouge irabajyana ntiyamenya niyo babajyanye nicyo cyamurwaje. Ambwira ati niba urwariye aha ngaha igihe kingana gutya kubera kutababarira wabwiye dogiteri ko wababariye ababyeyi bawe ukisohokera aha ngaha hanyuma ko dogiteri atazagukurikirana ngo amenye ngo waratashye ujya he. Sabe nuko byagenze. Hanyuma icyo ushaka kukubwira mu barwayi twari kumwe nakubwiye ko harimo abari bahazwi nk'abahakora basanzwe bajyayo kenshi rumanye nagiye 97 ariko hari umurwayi guhera 94 utarasibayo amara icyumweru bakaba bamushubije. Ndeba uwitwaga Claudine Mukamana Claudine yavukaga ibyumba ariko yari afite musaza we w'umudepite. Ndamubwira Claudine kuki hano hazwi yari umuganga ngo irwamagana. Arambwira ati njye nari umuganga irwamagana ati bano basosiyare bose bari aha ngaha babaga batwariganye. Amubwira kuki uhazwi ati njyewe ntahana imiti kuko naramubwiye nti amakuru nibitseho ni uko iyo unywa imiti neza utaza aha ngaha ngo ube no mu bitaro wagize ukayifata ariko ugataha. Arambwira ati njyewe rero reka nkubwire njyewe imiti yindera imiti unywa ukagenda utya uriya se wazanywe ukageza ryari. Arambwira ati buriya barayimpa ati nataha nagera mu rugo ati barankontorora wa muntu ati ku munsi wa mbere kinini ndajugunya bo baza kubara umubare w'ibyo nanyoye kijugunya kandi iminsi 30 bamuha. Ati nkabijugunya kugeza ku cya 30. Ati nkumva barimo baravuga kuri dene mitayinywa neza datura nirimo gushira randevu ni ryari ati nkabereka aho byanditse nkagaruka indera nkafata imiti nkongera gataha nkajugunya gutya. Ati hashira amezi atatu
ubuzima bugasubira inyuma kandi koko nibyo ubuzima butanywa imiti bw'umurwayi wo mu mutwe ni uburwayi nyine no kwirukanka ati bakangaru bakibaza impamvu nsubira inyuma ati na nubu ntibarayimenya ako nkabika hantu ndavuga ariko ibintu birababaje yambwije uko oya abarwayi banyishyikiragaho cyane mbaza undi witwaga Uwantege Mediatrice ni umukobwa uwo kukicukiro sabe inkuru ya Uwantege ni nyikubwira urasanga ibabaje kandi ari ibintu byakosoka bikemera ubwira medi kuki hano hantu wowe uhazwa arambwira ati mama baramwisha muri genocide basaza banjye barabica muri genocide uwasigaye yaguye ku rugamba yari umusirikare sigarana na data n'abisengeneza banjye atari ko vemerana nkubwire ngo ihungabana nagize ati nageze mu rugo iyo ngeze mu rugo papa hamagara umwana wiga mu wa gatatu primaire akamubwira ngo mwana wa turateka iki uyu munsi turateka iki ati baze kubaza umwana w'imyaka 9 nge mfite imyaka 30 ntaba ari nge data baza icyo turi burye ndu umukobwa umwe yasigaranye iki kikamukomeretsa icyo ubwacyo ni nurupfu ni n'ikintu kinakomeye kuruta za mpamvu zose wumvishije ati byo byose mbitekerejeho mbona ndimbura mu maro muri isi maze iki ati imiti ndayinywa ariko ibyo bitekereza ahantu bingeza byo kwibaza ngo uko narasigaye ngo data ndutisha umwana w'imyaka 9 ibyo ubwabyo kubitekereza bimusubiza indera ya nkuru ya Claudine rero akubwira ko atajya afata imiti nyine ni Claudine yeye Claudine wa wundi wa mbere ayifata nyine akayijugunya uwo ntasubira indera so mu chronique uwo badaha gaciro ntaho ari indera kubera gutekereza impamvu amurutisha umwana mutoya umvu wa nyuma rero nibyo nshaka kugerera kumuhamagara uwa nyuma nuwo mukecuru witwa Rangwa Idawo muri Bicumbi yari umukene cyane we yarwara gashya nyenda akajugunya buri gihe yasaga indera rukozanywe na polisi niyo mateka n'abaganga bampaye ndamubwira mukecuru we kuki uhora hanga arambwira ati mwana we imiti nyinywa neza nkanamera neza ariko ubukene buri mu rugo rwanjye ntibunyemerera yuko kuri randevu y'ubutaha nabonete kingarura sabe sabantu batatu barimo guhora indera mu byiciro bitandukanye igihe cyarageze rero Regine wangiriye inama nabwiye dogiteri Munemye Ngango aje asanga ndagakobwa keza kifashe gutya nyuma y'iminsi 21 ntababariye dogiteri yarahingutse namwe nti dogiteri ababyeyi banjye nababariye abaturanyi bose nababariye abantu bakoze genocide bose nababariye ubugome bwabo naburengeje amaso nabababariye ati sawa dossier vemera ndagomba gutaha kubwire ngo namwaga imiti yendera silver plate ariko icyantindijeyo ni imbabazi naratashye nabaye mu babikira bitwa bakarumerita niho nahise njya biya dusorti yari hari injyana ibyumba ariko buriya kubijyana iwanyu injyana iwacu nakase inyamirambo niho nagiye ku nyuma y'amezi atatu mbona ubuzima burimo burancanga mu babikira badasohoka nicaye ahantu nta mubikira ufataho umwanya ngo aze tuganire kandi nibyo ntabwo ariyo karisime yabo njye ngomba kwimenya bakamenyera ibyo kurya bakanyereka dushe nari nzaho ziba n'urugo nagenzemo cyane ariko burya umuntu warwariye indera akeneye umuganirizi akeneye umuntu umwumva akeneye gutembera akeneye guhindura miriye ibyo wabikura yese abantu bamwe bari muri kiriya kigo cya hariya hepfo uri hano wenyine wenda agira amahirwe ukabona umushyitsi araje urahaba ndahaba pe ntangira nanone kwitekereza buryo udafite icyo ukora uratekereza cyane naje kugirwa inama na roho mutagatifu yamana n'urukundo rwayo niyandikiye akabaru ngo bampaye amabaru wandi bujyane ku iposta hari mu gihe cya Noheli nayajyanye ku itariki ndabyibuka kuri 20 Noheli za 25 ku posta rero ya hariya yabaga ahangaha hano bita ku posta yego hejuru mu mujyi bampa amabaru wa nyine ngenda kohereza nanjye nandika mi yanjye ntabwo bari kumbaza ngo fagitire baranyizeraga cyane ngo fagitire ariko icyo gihe nari ndi no ku miti ngo fagitire ntawayimbazaga nandikamo akabaru wakanjye nandikira wa muzungu kazi witwa Animali wandihiye muri Saint Bernadette namwandikiye mu gifaransa namubwira ni cher tante je suis un enfant prodigue intama yarorongotanye
njugunywe kure nibwo namwandikiye nti burya navuye aho burya naje kurwara ibendera ndabwira ndi mu bakarumerita ariko nta buzima numva mfite urumva ibaruwa najyanye kuri 20 ku itariki 20 nenye nari nagiye gusenga muri Karori Rwanga nabaye nkigera mu bakarumerita mvuye gusenga umwana arambwira ati hano haje imodoka y'umuyisilamu izanye ibaruwa yawe ariko yari yavuze yuko nahagusanga ari buhita kujyana ati ngo hari umuntu wa mugutumye numva n'umukozi wo mu bakarumerita ntazi ibyari byo nta nubwo azi ko nanditse birangije ibaruwa arambwira ati ni mame yabayihaye nkibona umukono w'inyuma sanga ni wa muzungu animari atante yanyandikiye umwanya arashubije kuko uwo musirabo yabaga i Kigali ariko akorera hano ku Kamonyi buri munsi rero yarategetswe kugira yo paruwasi mu iposta kugenda zana utubaruwa ari busangayo akagira umva niyo mpamvu kihuse burya Imana ishaka kukugirira neza yihutisha ubutumwa ibaruwa rero ndayisoma sanga ijambo rimbwira ngo mwana wanjye Fernando ibyo byanditse mu Gifaransa prends vite le taxi viens je tata avec amour mwana wanjye fata byihuse cyane bwangu taxi uze ndagutegerezanyije n'urukundo harimo amafaranga 1000 yitiki sabe niba hari inkuru nziza nabonye numvishe mu mutima wanjye w'umurwayi noneho udakeneye no gukundwa nayo magambo nandikiwe n'umuzungu umurwayi wo mu mutwe n'umurwayi ubujugunywe ujugunyanzwe nakubwiye ko ari umuntu ubura ntibarangishe none umuzungu arambwiye ati nabimwandikiye narwariye ndera burya byaranze nge ndera niki mareyo turwasomene niki ariko ibyo byose abirengeje amajwi arangije arambwira ati ngwino ndagutegerezanyije n'urukundo rwinshi ngwino tubane sabe kubwira mame yayo magambo byari bingoye ntazi ko nanditse yarazi ko nduwaho ngaho ibaruwa nayibonye kuri 24 nibwo yayimpaye mubwira iyi nkuru kuri 27 z'ukwa 12 twabanjije kwiziza ibirori bya Noheli ariko mfite ibyishimo mbitse kuri 29 nibwo mame yampaye uburenganzira bwo kuza hano ku Kamonyi naraje sanga umuzungu yansasiye mu cyumba cye yahozemo kuko nari impaza aho arara warimuka guhoza biragoye yafashe icyumba cyakimukamo uburiri bwe bwose abusigamo n'amashuka byose abisigamo arangije ajya gusasa handi nkihagira arambwira ati mafi aha niho sajyo n'ikiringiti cye ndagifite ahangaha yampaye cyari iki nagihawe 9/7 tariki 29 z'ukwa 12 umva ibyishimo nahise ngira mu mutima nibyo nongeye kubana n'umuzungu umpa agaciro wandihiye niki niki nihuse gatoya rero tumaze kubana ka gahinda karongera karagaruka sinzi iyo kavaga ariko n'Imana yabishakaga Saben byageze mu kwezi kwa gatatu k'umwaka ukurikiye harongera guseka umuzungu akora ibyashoboye byose akampa abaprofeseri be bakanjyana i Kigali bakangurira amaradiyo bakagira gute rekada aranyicaza ndabyibuka yari ku itariki enye z'ukwezi kwa gatatu 9/8 arambwira ati mafi ntacyo ntakoze ntacyo ntaguha niki gituma utishima ngo wumve ufite ubuzima nk'abandi ko buri muntu wese ambaza ngo ko umukobwa wawe atajya yishima bite ndamubwira ni tante kubaho ntacyo bivuze urumva we yarazi ku kibazo yagikemuye ndarya ndahabwa byose ndi mu buriri bw'umuzungu arambwira ati venerando noneho nguhaye uburenganzira abyuka yaramaze kumva amakuru ya BBC ya sambiri kuri radio sambiri z'umugoroba arambwira ngo saba icyo wifuza cyose gishoboka ugitekereze umwanya n'uwabo twabanaga twenyine mu nzu nurangiza kugitekereza ejo uzakimbwire nzakiguhe ariko nkubone wasetse ndamubwira nti sawa yagiye kuryama nanjye njya kuryama kudasinzira byari byaragarutse irangije kuri wa munsi ukurikiyeho nanone tumaze kumva amakuru ya BBC arambwira ati Venerano gisubizo cyanjye wakibonye ni nakibonye tante arambwira ngo ni igiki noneho ngiye gukora kugira ngo wishime namubajije ikibazo kimwambwira tante njyewe njye ndera nari umusazi kuko noneho nageze bamusobanurira amateka arambwira ati no mafi ndera yihorere wiyigarura nubwo ngomba kuyigarura kuko ariya ni amateka y'ubuzima bwanjye
abwira ni tante najyanywe hariya n'urukundo ruke kandi nasanze hari abandi bafitiye urukundo rukeya bo badateze no kuzavayo numfasha nkavuza abarwayi bo mu mutwe nzaseka Anne Marie yari umukristo gatolika cyane kuko we yari n'umurayikangaje yari umwe mu bagize community ba mu Busuwisi abapadiri baba bita Repère de Bethlehem harambwira ati Venerana nicyo nsabye gusa ndibuka yarasetse arambwira ngo uhereye ejo abantu bari kuri altari babarwayi bo mu mutwe batubuza gusoma misa umva usakume ubundi uzasaba amafaranga sabe ku munsi wa mbere najyanye abarwayi cyende ndera wabyumvishije abarwayi cyenda nabajyanye ndera nta mitiwere yabagaho nibuka ko najyanye amafaranga 67,000 hagarukiraho amafaranga yose yashize nabavuje nishimye ariko byaje kurangira se uru rugo rubayeho uru rugo rero uko rwabayeho abarwayi urumva natagiye 98 kubavuza mbatangirira iwabo umuzungu yaragihari twamaranye imyaka 4 mvuza abo barwayi abitaho ampa amafaranga yo kubavuza ari njye ubijyamo ngenyine narambwira ati ntuzanyaka amafaranga y'imodoka cyangwa yite ikisanzwe wirwaneho amayeri sabika bwayi bankoreshejeho ntiwayumvishije sinijyanye se nanjye ayo ngayo nari inyaza n'ayandi arenzeho yo kujyana umurwayi wo mu mutwe ntiriwe nsaba tagisi ngo ndagukodesha tugende ndayazi cyane n'ubu ngubu maze kumetiriza noneho 2022 yaragiye umuzungu amaze kugenda ntangira kubaho naba ariko amafaranga akomeza kugenda yohereza birangije mu mwaka wa 2006 ariko 2005 nari nagiye kibeho gusaba imana mana wamba bari yukanyire ku muhamagaro 2006 ngiye ndera nibwo nasanzeyo uyu mama wa Viviane na Muhire yambaye ubusa genemera abanye nawe mu ruhango muri kwa kurorongotana nyuma ya genocide na ruhango ruhango nayibayemo nyikoramo igihe cy'ameza ageze mu 10 Trifime rero niho nari naramumenyeye ashaka kuba umubikira bita umuparotine yabaye akimbona urumva umuntu aherukaga muri 95 mba mu ruhango akambona 2006 nibwo yari yongiye kumbona ngiye kumva numva umuntu arambwiye ati Veneranda umurwayi wambaye ubusa nari nagiye gufatira imiti abarwayi baba n'inkurikiranire wabo nyine narumva yari ntaratangira iki gikorwa nibaza umuntu umpamagaye ndamubura ndamuyoberwa birangije araza arampobera yambaye ubusa ariko agahinda karazamuka nahise nibuka hahandi ntabwo nasubiyeyo icyo cyo ndera nuko birangije ndamubwira ko nta kumenya ati n'ukuntu wankundaga nicyo kintu iryo jambo yambwiye n'ukuntu wankundaga ati ni njyewe Trifine yamwiremeye mwabanye mu ruhango ndeba umukobwa mwiza n'abanaga nawe wahindanye isura bene ako kageni wambaye ubusa bidateye isoni ndavuga ariko ubusima naha butujyana natahanye ntimba n'agahira mbwira imana ntimana uhereye none ngiye gufata Trifine muzandikwe twaragamiriye yiga mu aba mu ruhango anyereka ko ari imfubyi nta babyeyi agira afite basaza be bishakiye niki ngo noneho nari naramenye n'amateka yuko mu kibikira naho yari yarahananiwe yaravuyemo yahora gacecetse burya abacecetse bose ntabwo ari ubwitonzi n'ibikomere by'ubuzima ari nabyo byaje kumuviramo ibyo bikomere by'ubuzima byamuviremo no kurwara mu mutwe mbwira imana nti uhereye none ngiye guhiga iwabo wa Trifine mpamenye Trifine niba musezerera nzamubasabe muzane twatangiye tubana muri iyi nzu iriya nzu yitegura uri kureba iriya y'inyuma y'amategura yego iriya nzu nayikodeshaga amafaranga 10,000 mpembwa 21 hanyuma ayo mafaranga niyo natangiriyeho mu gutunga ayo yasigaraga yego 11 Trifine nasaje kumenya iwabo Trifine namenye iwabo ndagenda nagiyeyo nkererewe birumvikana nagiyeyo barahandangira sero ngiye kumuzana ntekereza ko bamusezereye ngezeyo nsanga yaratashye yarongiye kugwa muri crise ahambiriye ku nkingi bamuziritse yego bamuziritse kumuha ikintu ari ukumusuka mbo njyayo nari nagiye njyanye utunini dusinziriza ndatumuha ntitwamufata muri ya yindi mpabarwayi hirya no hino ariko ndavuga no murwayi ndamutahana tu
naramuzanye ku manyanga menshi nkayo ngayo nakubwiye nyene bagiye bankoreshaho telefone mugeze nahanga uri yarero numwe mu barwayi bankubise eh niwe wa mbere wankubise eh twageze ku kiriziya hariya nubwa mbere yarageze ku kamonyi yarambira ati mbonye kiriziya ajya mu kiriziya ati ngiye gusenga arasenga yanga gusohoka bigera mu masamo yatarasohoka ntangira no kumubwira nti dore baje gukinga kiriziya tugende yarambwiye ati ndaje yahagurutse gato ya mpishye eshatu arambwira ati mpagurutse mu nzu y'Imana ni yawe ko ni amateka tujya tuyagarukaho nawe tukayaganiraho biba ari ibintu bishimishije cyane ubuzima butarimo umusaraba ntabwo buryoha hanyuma rero guhera icyo gihe wese tumanuka na hari umugabo wamumfashije wari uwo mu ruhango waje gutura inaha ngaha aramwoshyoshya njye nigirayo ayo namwe mu mayeri ushobora kwifashisha umurwayi atakwiyumvamo wifashisha uwundi tumugeza hariya hariya nari ncumbitse fina dutangira kubana tumaranye icyumweru njya kumuvuza indera mushyira mu bitaro ariko noneho nibuka yamanyanga y'abarwayi bajugunye ibinini ndavuga kuti telefone asubira inyuma aba yafata imiti neza ntiyasubira inyuma ndamukontrola ntangira kumukontrola haciye iminsi wabonye waje yari yambaye ijipo y'igitenge azana intebe bwa mbere yitwa Mushimi Imana Natalia karakarwaye icyo gihe kari gafite imyaka ntangira kukavuza muri 99 kari gafite imyaka 7 kuko kavutse 92 yarwara mu mutwe nawe ni uhano kamwe uwa hano hafi aho hari ahantu twaze tubaye twamugashyushya nibwo nari naratangiye kumuvuza bigeze 2009 baramufiyora yabaga mu isoko nawe nta babyeyi yagira ari nakarwayi ko mu mutwe nange icyo gihe cyo nari nshoboye no kumuzanira imiti aho abantu bashobora kumugeraho kugira ngo bayimushye baza kumufata ku ngufu bamubyaza wa mukobwa mwizabonye waje aha ngaha wambaye agakanzu k'igitenge w'agakara wabashuhuje nyuma yitwa impuwe Ange Faustine rero nazanye Mushime aha ngaha afite inda y'amezi 6 Ange yitegura kuvuka naramujyanye nyina ikabwayi barambwira bati iterisi ya mama w'umwana ni ntoya ugereranyije n'umwana uri gukuriramo uri uriya mu mama yari akantu gato cyane kangana n'iryo cupa barambwira ati rero uzamuzana habura nk'ibyumweru 2 kugira ngo tumubage hanyuma Mushime nawe mugumana uko nguko anje aravuka mbambonye umwuzukuru wa mbere telefone tumaranye imyaka 5 ndamubwira musaba gukora candidat libre ubwo n'abarwayi babiri bo mu mutwe babiri nari ngifite gusa mfashwa n'umuntu mwahoze kare mumbaza iby'inkunga abayimpa hari umugabo wanteye inkunga wikundiraga urwagwa ariko akaba yari umuprofeseri muri Saint Bernadette namuhaga amacupa abiri buri gihe uko yaje kwigisha telefone namwigishaga kabiri mu cyumweru amacupa abiri rimwe ryaguraga 300 ntabwo nari kubura amafaranga 600 kandi arimo kwiga kandida libre telefone avanamo diplome ko yari yarize normal primaire ubwo kiba igitego cya mbere kugira umurwayi ushobora gukora candidat libre akayitsinda yego ubwo rero umurwayi wa gatatu ntabwo mwamubonye yiga ubudozi hirya y'akarere ka Kamonyi hari umushinga wa SOS wamumfashirije kugira ngo yige muri make utavuze amazina yabo kugira ngo ibinihute ni gutyo wagiye bakusanya ni gutyo nagiye mbakusanya nk'uwo nguwo namuvanye mu biganza bya se na mukase kuko nawe nyina bamwishe muri genocide n'abavandimwe be hanyuma mukase araza nyine nawe urabyumva umwana utarerwa na nyina aramumaritireta yimuviramo uburwayi bwo mu mutwe hanyuma batangira no kwiga gahunda yo kumwica urumva umwana utagiranye nuko bigenda nawe nuko namuzanye hanyuma se kubaka aha hantu nabyo ko ari ibintu ubona bita bitiyoroheje urumva abantu 15 bahuru uru rugo ibyo kurya kubaho waje kubaka hano gute aha hantu rero kugira ngo mpubake mve muri ririya cumbi naberekaga wa muzungu Anne Marie yari ataritaba Imana wa wundi wandihiye amashuri tukanabana akanafasha no kuvuza abarwayi bo mu mutwe no kuvuga ngo yaje guterwa impungenge n'ukuntu mpembwa amafaranga makeya hanyuma nkaba no mu icumbi arampamagara rero arambwira ati ese buriya nkubakiye ubuzima bwapfa kukorohera urumva ko mbwira icyo kibazo nukumbwira nk'ibintu by'inzozi muri njyewe zishimishije narabimwemereye arambwira ati rero urambagize ikibanza bibaye byiza ati haba hafi y'aho twari ducumbitse kuko yari inzu yiriya yayihaye umwana w'imfubyi nawe yari yarareza akigera inaha ngaha ku Kamonyi arambwira ati hafi ya Claire kuko umudamu witwa Claire ati hanyuma byibura mukajya
mufatikanya mu buzima ari ahantu menyereye atari ukujya kure nawe ubwe yumvaga gutura hafi yahitwa inzu ye nabyari ishema ubwo rero kibanza nyine nkibona hangaha muri ubwo buryo ariko iyi nzu mwabonye ivuguruwe vuba yuzuye vuba wundi twahoze mu nzu itagira urugi urumva umuntu wibereye imahanga nari ifite inzozi nyinshi nk'umuntu washatse kwiha imana simbigereho kandi nkabona nari ntangiye kureyisisa mu rwego rwo kwita ku barwayi bo mu mutwe ngira amahirwe rwose abo mvuza barakira kandi ntabwo bigeze kongera kujya mu matrize nabyo ni igitangaza gikomeye cyane nuba ngo nubaka iyi nzu nkubaka inzu nini irengeje ubushobozi bw'amafaranga yohereje nge nabwiye umwubatsi nti ndashaka kunyubakira inzu ugashyiramo ibice bibiri wenda muri buze kuhageramo imbere hanyuma igice kimwe ndashaka kuzagishyiramo abagabo ikindi gice nkagishyiramo abadamu ku buryo nta hantu bazahurira ubwo nibandaga ku bintu bigendanye no kuba babyarana mu buryo butateguwe nubwo buryo cyubu hano hari saro no haruguru hari iyindi inzu yubatswe mu buryo bw'ibipande bibiri ego ubwo rero uwo muzungu nyine yanyihereje amafaranga nubaka inzu ituzuye ariko ngira icyizere ko byibura bubatse inzu ku burebure nifuza ndavuga ntibyari byo byose imana cya cyizere twavuga gukihagera imana mu cyizere gifitiye nuko iyi nzu izatinda ikuzura kandi n'umugambi ufite ukabaho none dore inzu yaruzuye n'umugiraneza wamfashije kuyivugurura ni n'abana batoya namenye umwe yari afite imyaka itandatu icyo gihe undi afite imyaka ine tukiri aho ngaho yego Jose Fenerand uramuvuga hiki yarakurokoye wa muvandimwe mu nganya inka yarokoye aba ngaba nabo ubuzima yayongera buha ubuzima abavandimwe bari kumwe hano muri uru rugo wavuga iki kuri Fenerand urumva nyuma yo kukurokora yakomeje ibikorwa byiza kandi nifuza ko abanyarwanda baza kubona ibyo arimo arakora kugira ngo babe bimusapotingemo hari abantu benshi bagira ikibazo cyo kugira uburwayi bufata mu mutwe cyangwa se imitekerereze ya muntu imiryango ikabajugunya we afata abo ngabo bose akagenda bakusanya akabazana muri uru rugo mu bushobozi buke afite cyangwa bwa ntabwo ariko ni ibintu ngiye ubwanjye byankoze ku mutima sinabishobora ku giti cyanjye na benshi badukurikiye nzi neza ko batabishobora ariko wowe warabishoboye kandi uracyabishobora uramuvuga hiya yawe Fenerand ntabwo nabona uburyo amuvugamo kuko arereye igihugu reka mbivuge gutya arereye igihugu kuko urumva yakubwiye ko hari abana bavukira mu biganza bye hano muri ba barwayi yazanye kubera ko urumva ntabwo yirirwa hano wenda umunsi ku munsi ngo abacunge usanga bamwe babyara umwe yasohotse gato kubera ko umuntu aba afite umubiri burya iyo umaze gukira rimwe na rimwe hari abashobora kubafatira mu burwayi bwabo iyo weakness akavuga ati uyu muntu ari weak wenda sinzi niba uwo muntu uryamana nawe aba afite ikibazo ubwe nawe afite ikibazo ubwe ariko kubera ko umubiri ugomba gukora ibyo ugomba gukora ugasanga ashidutse atwite rero mbura ukuntu mvuga Fenerand ariko ni intwari mu ruhande rumwe ikindi kintu navuga ndumva nanakigarutseho no mu buhamya natanze nagize amahirwe yuko yagiye ku rutonde rw'abo umukuru w'igihugu yashimiye ahabwa umudari nk'umuntu warokoye abana b'abatutsi bahigwaga icyo gihe ni intwari rero ku rwego rw'igihugu n'ubundi yarabishimiwe ariko ni n'intwari no mu buzima busanzwe nk'uko wabivugaga ibyo akora nkange ngiye kubishobora sinzi ntabwo nabishobora ntekereza ko n'abandi bose kugira ubwo butwari bigoye rero mbura ikintu uko mufata ni intwari ariko kandi nawe ubwe afite iyo pasiyo nk'uko wumva kubana n'abantu bangana gutyo no muri ubwo buryo utarigeze ubyara ngo burya baravuga ngo umubyeyi ngo niwe ugira impuhwe ariko imana yamushyizemo impuhwe zidasanzwe nubwo atigeze abyara rero Fenerand kuri njyewe mufata nk'umubyeyi ni intwari kandi ni umubyeyi w'abantu benshi ni uko atabivuze cyane kubera ko wenda n'umwanya aba atari munini cyane ariko hari abantu benshi n'abaturanyi usanga bamugiriraho umugisha kuko bahuye nawe ugasanga ubuzima bwabo bugize icyizere cyo kubaho none se Fenerand wahisemo kudashaka umugabo yego kubera iki yego urumva nkurikije n'izo nzira imana yanyujijemo ngarutse kuba nararwariye ndera ntabwo mbibona nk'uburwayi ahubwo nabyo nabibonye nk'umuhamagaro w'ahantu ngomba kujya gukorera stage ku cy'imana ishakaho rwose
nakubwira ko n'igikomere cyo kurwarira indera cyarangiye kubera ko nabonye impamvu nagiyeyo rero hari umugani nyarwanda bajya baca ngo umwana wundi abishye inkonda Sabe nashoboraga gushaka cyane cyane kumenyana n'uriya muzungu no kungirira akamaro abize abantu baziranye n'abazungu ntabwo yari kungirira akamaro kubera ko mbana n'abarwayi bo mu mutwe n'undi yari kungirira akamaro nk'umwana n'ubundi yabonaga mu nshingano ze kandi nkanyurwa n'ubwo buzima nkanashakiramo n'umugabo cyangwa n'amafaranga yampaga nkayashakamo umugabo dore ko bajya bavuga yuko muri kino gihe ngo abagabo ngo kubabona bigoye ntago nari no kubura n'amafaranga yo kumushaka ariko igihe hari cyo nta nubwo nari umunyamwaga byo kuba nabura umugabo ureba kure wo kureba umuntu ushobora kumwubakira urugo akanamumenyera n'abana ntago nari kubura umugabo wandambagiza cyane cyane ko banahari bagiye batambuka barahari bose igisubizo nabahaga nuko bidashoboka kubera ko uwa mbere nabyaye ni Joseph Mungabire Nyagasani yampaye hakurikiraho munganye nka narushaga imyaka 2 na bakitwa umwana wanje ahakurikiraho aba barwayi uko bigeze kuza kugusuhuza wababonye ariko ndashaka kukubwira yuko wa mugani ngugarutse ngo umwana wunda bishye inkonda n'ubu mushatse gushaka nashaka ariko ese ndamutse nshatse naba ngiye kubyara ndi uruta Viviane wabonye uruta Ange na wabonye uruta Fabrice nabo aba bana babona nk'abana banjye bwite kandi nyuzwe nabo uwo muhamagaro rero rampagije kuba aba bana urukundo mfite Imana yampaye nabo urukundo bankunda bambona nka mama abandi bambona nka nyogokuru ntekereza yuko iryo shema ndamutse shinze urugo niryo naba ngiye gushaka kandi iryo shema ndarifite ryo kuba afite umuryango wuzuye ntabwo nabuze urubyaro Sabe buriya abana ndabafite bakungahayeho kandi nishimiye kuba ndi kumwe nabo yego murakoze veneranda ni kubaho kurya kubona ibyo bambara n'abadama benshi n'abakobwa harimo abakenera bya binda abagore bakenera umunsi ku munsi na akazi katoroshye na gatoya ku bantu badukurikiye muri bakuru murabyumva bakenera utwo tuntu twose ni biki bifuza ko abantu bagufashamo nzi neza ko ntazabura abantu 10 baza kugira icyo bagufasha hano muri ubu buzima urimo naba barwayi murakoze cyane ibintu bigendanye n'imibereho yo gutunga abana ni ibintu bitoroshye njya mbona n'abafite abana 2-3 bibananira bikabagora wenda mu mahirwe Imana yaduhaye kuba turi mu nzu yacu nta bukode mu byo twishyura bubamo nabyo nibyo kwishimira ariko nkubwije ukuri mu gutunga aba bana nabyita nko gupima ikirere no gupima ikirere no kuvuga ngo ubari ubuzima bwanje ashaka kumenya ngo ariko koko uwo muntu ibintu wamuvugaho cyane baringa iyo hageze akabona abo bana akara buryo kibamwakiriye barimo kumuha ubuhamya babayemo kuko nabyo biri mu bibaho ubuzima buriya mu nkunga dukenera kurusha ibindi ni no gusurwa kugira ngo tubone ko turi abantu nk'abandi yego wango rero uwo muntu uko yifite icyo afite arakidusigira yabisabuna arayidusigira njya mbwira abantu ngo mu ntangiriro nagiraga abatera nkunga b'abakecuru akeza ubunyobwa ukabona tonoye 1/20 y'ubunyobwa aranzana ati ukarangira abana hatanga umutima ntago hatanga mikoro yego nkuko nange ibyo mpa bano bana ntabwo babibuze iwabo mu miryango yabo icyo babuze ni urukundo ariko ibintu birahari ariko ntibyababuzaga kubirwarana yego rero nkurikije ubuzima turimo n'ubuzima bwa gikene yambwira abantu ngo ngewe nambara ipantaro nshyashya ari ukuyinde nabibonye neza ko yacitse nta ruhengekero rundi mfite ariko umbajije mu myambarire y'abana no mu bintu bigendanye n'utwenda tw'imbere tw'ababyeyi bakenera abadamu bakenera nakubwira ko nk'ishuri rya mutagatifu rya Stella Matutina nizeho ishyorongi ntabwo bapfiriye gushira hari abasigaye hari abana barokotse hari abandi bana bari bahari nabo bafite urukundo kwa kundi wumva ngo abantu bashyizeho imbuga zaho bigaga imbuga bagahurira ku rubuga runaka za WhatsApp nuko muri abo babyeyi hari ababasha kunsura bagakusanya nk'akantu ajya kubona nkabona banzaniye nk'umuceri w'abana
harimwe mu mwaka ntajya kubona nkabona umwe aciye mu gikara nyoherereje amafaranga 50,000 atuhahira abana ariko ntabwo ari bihoraho yewe n'imyenda hari umu mama wa uyiduha akambika abano bakuru ariko ubwo urumva ntabwo ari ku rugero nawe niyo yaba yabashije kubona mu bushobozi bwe ariko turiho kubera abantu benshi baduhererekanya buryo neza y'Imana umuntu none aguhereza undi niyo yamara umwaka atagarutse ariko buryo wa munsi bwarije niko babyita ijoro rimwe ribaga imbyeyi cyagihe ubwo ijoro ritatubaze bwarakeye wahaturengeje yaduhererekanyije n'undi yego nibwo buzima tuzi neza ko muzabona abantu baza kubasura muzabona abantu baboherereza igikoma cy'abana muzabona abaherereza abagore mufite hano muri urugo muzabana aboherereza umuceri muzabona ndimo ndabivuga kandi abantu abo ndiko bareba yego ariko ngiye ngora mu kwizera ariko nzi neza ko bizakorwa nanye bari gutsi cyanjye ngomba kuzagira icyo nkora murakoze cyane nuko ubushobozi imana ibahumugisha nta bushobozi mfite ndabufite nzagira icyo nkora imana ibahumugisha ngiye kubigira umutwaro nzagira icyo nkora kugira ngo nibura mugire ukuntu mubaho mu gihe runaka reka tugane ku musozo twatwaye igihe kirekire tuganira byari ibintu bikomeye cyane kuganira nawe uri kumwe na Joseph yari akana gato gateruye akongo ni umugabo muri cyara mugahana ibitekerezo wakugira inama urwaye yanaguterera kugeza kwa muganga n'ukuri arabikora warereye igihugu wamuhaye ubuzima icyo kintu cyonyine navuga njya mbona abantu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi babivuga mu buhamya bwabo bavuga ko inkotanyi ari ubuzima yego kandi niko kuri we nawe wabaye ubuzima kuri Joseph iyo utaba wowe cyagiye specials amukuzanira ukamubwira ko uwo muntu ubona atari cyuzuzo yagomba gusubira yagera inyuma bakamwica ariko wamubereye ubuzima inkotanyi ni ubuzima nawe uri ubuzima kuri Joseph ndabivuze reka dusoze twatangije isengesho turasoza isengesho ariko reka mbaze Joseph akantu gatoya niki bigiye kuri Veneranda imyaka 28 mu maranye isomo ry'ubuzima namwigiyeho hari ibintu bita ubundi mu kwemera ntekereza ko amadini yose kwemera abandi n'icyo bita kwemera nemeye kuri Veneranda ko icyo donc igikomeye icyo umuntu abona ko gikomeye kita umuntu atakigeraho birashoboka ko umuntu yakigeraho nibyo somo namwigiyeho kuko nahuye nawe ndi umwana muto n'ubundi ubwo buzima bwose yababwiye ndabuzi hari igihe wabonaga bidashoboka ko wenda aba nk'ahari yacumbika gutekereza ko wenda yagera ku rwego rwo gutunga abantu bangana gutya n'abantu bakamusura kuko arabizi nkunda kuzana inshuti zanjye nyinshi zikamusura ariko ntago nanjye nigeze ntekereza ko byaba bigeze kuri uru rwego rero nize kwizera cyane kurenza nyine cyane kurenza ukundi kuntu umuntu abitekereza ariko mbinyujije kuri Veneranda nigeze kubivugaho ko nyine nari nzi ko ari we muntu nzi ko mu bantu bakijijwe ari Veneranda Imana ikomeze umuhumugisha Veneranda reka dusoze n'isengesho kandi dushimire Imana yatubashije no gukora ikiganiro kikarangira nari ubwabyo birakomeye yego murakoze cyane Fite byinshi tugushimira nyagasani Dufite byinshi tugushimira nyagasani Waraturemye uradukunda uduha ubuzima muri Yesu Kristu azutse kugeza n'ubu ni wowe udutunze kugeza n'ubu ni wowe utubeshejeho twongeye kugushimira nyagasani Yesu kuko uri umunyempuhwe kandi ukaba umunyebambe nibyo koko ni wowe udutunze ni wowe utubeshejeho kubyirengagiza ntabwo bishoboka mu buzima bwacu tugushimiye rero uyu mwanya waduhaye duhamya tudashidikanya ko ari wowe wawugizemo uruhare kuko tuzi neza yuko nta kintu na kimwe kibaho utagiteguye tugushimiye abanyamakuru badusuye ongera ubaduhera umugisha tugushimiye igihugu cyiza waduhaye
cyaduhaye kubaho mu mudendezo tukabaho mu bwigenge tukabaho dutekanye igihugu cyiza kitwemerera kubaho dushaka kikatwemerera yuko ubuzima bwacu bukomeza kubaho kandi mu byishimo nongeye kugushimira ko wampaye umuryango mwiza kandi mugari nongera kugushimira ubuzima wahaye ruca mu mihigo Joseph n'umuryango mwiza wamuhaye wamushibutseho agushimira ubuzima wahaye mu ngagi nka Oliver tutari kumwahangaha ariko tuze neza ko murindiye mu buntu bwawe tuguhaye rero uyu mwanya kugira ngo ugendane n'aba banyamakuru badusuye bakomeze kuba intumwa z'urukundo n'amahoro mu banyarwanda ndetse n'undi wese ubabaye bajye bamugeraho kandi bamufi ruhande aruhutse ineza yawe nyagasanira duhoreho nk'uko amizero yacu agushingiyeho mubyeyi mwiza Bikira Mariya uri mama wacu gushimira uruhare runini rukomeye cyane wagize mu bubyeyi wagaragarije Joseph na Munganyi nka mu gihe cya genocide kitari cyoroshye twayobowe nawe mawe tuyoborwa n'umuhungu wawe tuyoborwa n'umurinzi wawe kandi akaba n'umurinzi wa Yesu ari we Joseph yitiriwe mubyeyi mwiza rero Bikira Mariya komeza ube umubyeyi wa buri wese u Rwanda waradusuye uratuza uradusobanukiwe waje kibeho turabyemera turabihamya kandi ibyo watubwiye byabayeho duhu kwemera duye gukurikira umwana wawe kugira ngo u Rwanda rwacu ntiruzongere kuba mu rwo kugwa mu rwobo ahubwo rukomeze rutunga Imana kandi ruyigira umwihariko Bikira Mariya nyirimpuhwe wibuke ko nawe nigeze kumva ko washubije nyuma waje guhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire icyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira ngo mpagarareho yuko ndi umunyabyaha mubyeyi w'umukiza wirengagiza ibyo nkubwira ubyumva byiteho amina mwamikazi wa kibeho dusabire mwamikazi w'uru Rwanda dusabire ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen.